mwakurikiranye BTN TV gitondo cyiza waberereye hose abirasirazuba imurengera bwa rya majyepfo amajyaruguru nano mugirwa hagati reka tukubwire ngo gitondo cyiza waberereye hose kandi gotamasimbi tukubwira ngo mwaramutse mutaho ngai gotamasimbi ese mu mujyi wa Kigali mwaramutse gute ikiganiro cyo ni morning live nko bisanzwe ngende Jonathan umupampe ntawo hari mukanye gato yendaraza kuba hageze reka tukubwire ko ikiganiro ari morning live n'ubundi nko bisanzwe ngende cyari Jonathan kuri BTN dushimira bari kubanga bw'ibyuma Jeff Niyonzima dushimira witwa Choga hirya hongana bicaye ku byuko banga bw'ibyuma y'amashusho bona 565 nibo bari hirya hongaho reka tukubwire ko ikiganiro nta gihinduka n'icyakindi n'ubundi abakurikiranye imbuga nkoranyambaga zacu ubwo muraza kuzisunga kugira ngo tuze kugenda dusangira ibitekerezo reka rero nkubwire ko uyu munsi turi buze kuganira kuri byinshi bitandukanye ariko isambiri turaza kuba dufite abatumirwa baraza guturuka muri kaminuza y'u Rwanda abana bato abanyeshuri bafite intumbero y'uburyo ki bwo kwibakira igihugu batangiye kuyubaka kugira ngo bagende bubaka igihugu turaza kuba turi kumwe rero nabo isambiri zuzi ahangaha muri studio za BTN TV kugira ngo tuze kugenda tuganira byinshi bitandukanye ariko hagati aho ngaho dufite insanganyamatsiko turaza tugenda tureba inkuru zitandukanye BTN TV yagiye ikora hirya no hino mu banyamakuru bacu bari hirya no hino n'abari hano mu mujyi wa Kigali rwagati tuze kugenda tuzisangira ibitekerezo turaza kwerekeza irubavu mu nkuru ya Patrick Maisha aho nyakubaha ministri w'ubutegetsi bw'igihugu Gatabazi yabwiye abanyarubavu ko ku itariki 31 byanga bikunda bagomba kuzabikingije bose ese birashoboka aha rero impuzamiryango Crado yari cyo yagize ikivuga yavuze ko ibyinshi ngabira guhungabanya uburenganzira bwa muntu niyo nsanganyamatsiko rero dufite mu kanya n'ubundi niyo turaza kwerekezaho turaza kureba ese musanga imbaraga ziri gushyirwa mu gushishikariza abantu kwikingiza COVID-19 zitabangamira uburenganzira bwa muntu ese nabo ndi buryo byakorwamo kandi bikagenda neza iyo niyo nsanganyamatsiko yacu turaza gukoresha uraza kugenda rero ibitekerezo kuko tumaze kwishyira ku mbuga nkoranyambaga duhurira n'abanyamakuru n'abakunda BTN TV dutandukanye kugira ngo tuze kugenda dusangira ibitekerezo kuko burya nje kwivugisha ndahangaha mwaza kugira wenda ngo mfite ikibazo cyo mu mutwe turasangira ibitekerezo kuko iyi ngiyi ntabwo ari ivangiri reka rero tukubwire ko ejo ya modoka ya rwaniragwa n'imirenge y'umujyi wa Kigali ejo yagize gutya yigukanwa n'umurenge wa Bumbogo dusuhuza abaturage bari ahibumbogo aho ngaho Bumbogo burya ni umurenge w'icyaro ariko ufite abaturage bumva ariko n'abayobozi bahugugere byose abaturage bumva n'abayobozi babari sawa burya reka rero dusuhuza abaturage bari ibumbogo aho ngaho tubabwira ngo coup de chapeau dusuhuza abari mu karere ka Kicukiro nabo coup de chapeau kuko akarere ka Kicukiro nabo kari kwisonga mu kurwanya COVID burya yandege kashyiraga mu kirere niyo yabahaye amanota burya yo kugira ngo uriya mwanya wa mbere bawufate dushimira Solange umutesi ubwo ngubwo niwe meya w'akarere ka Kicukiro nituza kubona kanya ubwo turaza kugushaka uburyo tumuhamagara kugira ngo tumubaze uko babigenjemo BTN TV rejo tumaze kubona ko akarere ka Gasabo umurenge wa Bumbogo ariwo waje kwisonga BTN TV ejo twagiye gutera itoroshi ryacu turavuga ati reka turebe wa mugani impamvu abantu baje ku mwanya wa mbere ni iyihe turaza kubereka byinshi bitandukanye cyane cyane ko hari inkuru yakozwe n'umunyamakuru wacu Kamanzi Semigabo aho niho turaza kugenda tureba ese bimeze gute nubwo turaza kwifasha inkuru ya Maisha Patrick aho ministre Gatabazi avuga ko ku itariki 31 nta muntu mu Rwanda uzaba udakingiye byanga bikunda ese birashoboka ese bishoboka ko uburenganzira bwa muntu bugomeza kuza guhuta mbu nkeka ko gukingira nanjye mbyemera gufata umuntu ukamukingira ukamwigisha uburyo ki ubuzima bwe atagomba gushyira bw'abandi mu kaga nibyo ariko kuza gusanga umuntu ibere mu murimo ukaza gufata ati ngwino bagukubita urushinge atiteguye atagize gute ibyo nabyo n'uguhotera uburenganzira bwa muntu mubimenye ntabwo ndimo nagumura abantu ngo batajya kwikingiza ariko uburyo kibafatwa bajya kwikingiza ese uyu muntu bakangurira kujya kubakingiza afite skills afite ubwo bumenyi bwo kujya gukangurira abantu kwikingiza ngo abigishe ababwira ibyiza byo kwikingiza ababwira ibyiza by'abakingiwe none kugira ngo baze kujyanamo batagiye kugenda ufata umuntu mu murima ufata umuntu ugatera urushinge uko bishakiye mu murima ufata umuntu wiye ntuzi uburwayi afite ugahita ukubita urushinge ese ahasi ugohotera uburenganzira bwa muntu urabuze umuntu kujya ku isoko urabuze umuntu kujya ahantu hatandukanye ku mahoteli atandukanye ese nibyo byagombye kujya imbere cyane cyangwa abanje kujyaho ubukangurambaga bwo kwigisha abantu uburyo ki bagomba kujya kwikingiza
kuko kwikingiza ni byiza ariko banzu ufate abaturage basobanurire abwira ati ariko bimeze gutya nubwo bimeze gutya umuntu wikingije afite amahirwe kutandura wa muntu bikamukingira akabyumva ariko kuza kumbona mbyutse nibyuke mu rugo wanje cyangwa nibere mu murima hari abantu nyine sinzi ukuntu bameze nabakangurambaga akangurambaga ariko batikangura nabo ukabonaje mu murima aragufashe araje kubisha igishinge tere igishinge kabisa umuntu ntuzi uburwayi afite ntuzi uko amerewe urimo uramukingira covid ariko ari byo abanje kubanza kureba mubiri we nukama n'uburenganzira by'agatekereza uburenganzira bwa muntu kuko impuza muryango profamu nako kado safari yavuze ati uko nukubangamira uburenganzira bw'umuturage ese wowe niko bibona nawe insanganyamatsiko yacu rero Jeff aze kwishyira ngo akurikire kugira ngo tuze kugenda dusangira ibitekerezo maze tuze kugenda tureba ese nta buryo kwigisha ubukangurambaga bwo kwirinda covid cyangwa bwo kwikingiza byakorwamo bitari imbaraga z'umurengera cyane cyane ko abaturage bamwe batangiye guhunga abandi bakavuga ati reka tuve ku mirimo yacu abarimu ati biracitse ngeka ko kuva ku mirimo kw'abari abantu byatewe n'ubukangurambaga bubi ngeka ko batavuga ati abarimu tuzabirukana bakabajyana mu ngando bakabigisha bakabigisha uburyo kikwikingiza ari byiza bagafata abarimu bakingi bakabwira bagenzi babo ati kwikingiza twebwe turi kumva nta kibazo dufite mu nkuru y'umunyamakuru wacu Maisha Patrick azengurukije mikoro mu baturage aravuga ati twebwe ntabwo twanga gukingirwa ariko uburyo budufatamo nicyo kibazo aho ntabwo cyaba ari ikibazo gikomeye cyane aho ntabwo twaturibuze kubangamira uburenganzira bwa muntu kandi uburenganzira bwa muntu ari ntavogerwa rekara tukubwira aho kurikiranye BTN TV ko tugiye kugenda dusangira inkuru zitandukanye ugenda uduha ibitekerezo bitandukanye maze kugira ngo tuze kugenda dukubita hirya no hino ducacanga ducacambuwa tukaza kugenda tureba byinshi bitandukanye reka rero tuzamukane n'inkuru ya Maisha Patrick rimba kubanga bw'ibyuma yibonye kugira ngo tuze kugenda dusangira ibitekerezo tugenda twumva kabisa kuko inkuru ni iravuga ubwayo nimba minisitiri avuze ati rwose rotranteye bitariki 31 uyu munsi ni tariki 29 nkeka ubwo asigaye iminsi iyo ibiri bakagufata ubwo icyo bazagukoza ari bo bakizi ariko karado yavuze ko ari uguhonyora uburenganzira bwa muntu ese baraza kubyumvikanaho gute reka rero kubanga bw'ibyuma nimba babonye inkuru ya Maisha Patrick kugira ngo tuze kugendana neza pole pole tugenda twumva inkuru z'abanyamakuru bacu batandukanye hirya no hino maze tuze kugenda dusesengura tudasesereza tuza kureba by'uburenganzira bwa muntu bivuga nibidukunda turaza guhamagara Safari wo muri Karado kugira ngo aze kuduha umurongo ese kuba umuntu yibere mu murima kuba umuntu yisohokeye muri BTN hano ugahagara hano ku muryango ati ngwino ngo utikure igishinge birakwiye cyangwa kwikwanza kwigisha aho rero kwigisha nibyo abintu nababwiye mbere murabyibuka uburyo ki uburinganire bwigishijwe uburinganire bwigishijwe n'abantu nabo batabufite niyo mpamvu bwagiye bupfapfana umuntu kumva ko yagiye kwiganzura murakumva ko yagiye kwigira semasaka ibintu nk'ibyo ngibyo aho rero niho tuza kureba tugasanga mu burenganzira bwa muntu aricyo bavuga hariya muri Karadu ese birakwiye ko usanga umuturage mu murima ari guhinga ukamufata ukamuzabiranya nk'aho nabonye ku mbuga nkoranyambaga harimo n'inzego z'umutekano zamufasha ati ibyo bishinge byanyu ngo abanze ukamwigisha nimba afite imitekerereze ariko ari kuvuga ngo ibyo bishinge byanyu ngo byo mu gitondo wabanze ukabanza ukamwigisha ukamwumvisha akamaro ukabanza ukanamwagira ahubwo tekereza gutera umuntu urushinge bimeze kuyiya none afite n'umwanda ikote riri kuvunika ikote ryavunitse tekereza aho rero niba ureba ugasanga ndabona umupamba ari kumwira ngo amahoro kabisa komera Latifa komera cyane ubwo rero ni ukuvuga ngo uburenganzira bwa muntu ntuba tuvuze uburenganzira ubundi sinzi ikintu mwumva uburenganzira ni duruwa zawe z'uburenganzira ku mubiri wawe kuko ngeka ko nta byuka mu cyakare ngewe Yonatani ngo mfate ingubito urushinge sinando y'ingubito y'injombi ubanza ukanyigisha nka byumva namara kubyumva ukankingira nta byumva ukamfatira ingamba ariko wanje kunyigisha nkabyumva neza n'aba bantu bakingiye bakavuga ati ziri tu barabiru bavaravuga ati hari umwana wanjye wakingiwe bihinduka gutya na gutya iyo wenda n'imyumvire hari abandi bavuga ati twarakingiye biratuzonga hinda mu minisiteri y'ubuzima igasobanura bara ati munakubise urukingi rushingirwa gatatu
nyine hari ihinduka mu mubiri ariko apana kuza gufata umuntu uburenganzira nicyo bita uburenganzira ubundi duruwa uburenganzira bw'umuntu uburenganzira bw'umuntu ushobora gufunga umuntu umufungira ahantu hatemewe ni uburenganzira nyine cyo nicyo bita uburenganzira aho rero niho tureba tugasanga n'ubundi leta nayo igomba gukeburwa nizi naba ngaba karado bakabakemura atariko nubwo muri kuvuga kuri 31 murimo murahonyura uburenganzira bwa muntu noneho sosiyete nyarwanda ifite ikibazo hari abantu bapakiwemo yuko rushinge ari iminsi y'imperuka ntibabwa ati ibyo ni ibimenyetso by'ibihe ibyo ni ibimenyetso by'ibihe rwose bakubitiraho bya bindi bize nyine byo mu byahishuwe n'ibiki n'ibiki bakavuga ati bya bintu byaje nta muntu uzajya gutunda nta muntu uzajya mu isoko nta muntu uzajya noneho leta nayo yatangiye kubikora ahita kubita kuri bya bintu by'ubuhanuzi akavuga ati byarangiye mpamvu kwisha si yarangiye ntaho kugira ngo numvire abantu nzumve aho kugira ngo numvire abantu ngenzumvire imana gusa ubunye wa mudamu wo ku kibuye w'umukecu w'umungu wasohotse mu idini ry'abadivantizi ati kubaha imana nibyo byiza kuruta kubaha abantu kandi koko nibyo nyine ariko ukayubaha nyine mu bintu bisobanutse bitari ibintu by'amafutifuta aho ngaho aba bantu bari gufata abantu mateka nimubanze mubigishe niba ari umudugudu mufate abantu bashyire umudugudu mufate abantu bakingiye babwira ati ariko nta kibazo dufite maze baze bikingize furu umukoko pana kuza gufata umuntu avuye guhinga afite uburimiro fata ugakubita ku mbuga nkoranyambaga ukamufata n'inzego z'umutekano ugakubita isinano rega nubwo byacikikanye ku mbuga nkoranyambaga ariko biriya ntabwo ari byo ntabwo ari byo ntabwo ari byo aho rero niwe ureba ugasanga igihugu gishobora guhura n'akaga bitewe n'abantu runaka abaturage bagahunga igihugu bitewe n'abantu runaka batari gushyira ibikorwa bya leta mu ntuza mu buryo nyabwo reka kubanga bw'ibyuma nibabonye inkuru ya Maisha Patrick tuyivugeho gatoya maze kurikiraho gukurikiranye BTN TV turagenda dusangira ibitekerezo nyiracyari Jonathan Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Gatabazi Jean Marie Vianney araburira uwo ari we wese ugandisha abandi ababuza kwikingiza COVID-19 avuga ko uwo bizagaragaraho azabihanirwa n'amategeko ntabwo tuzigera twemerera nabusa umuntu wanze kwikingiza kujya mu bandi kugira ngo ajye kuba yabatera ibyago byo kuba bakwandura COVID-19 ariko nanone ntabwo tuzatuma umuturage w'umunyarwanda aguma mu buzima ushobora kuba bwamugishyira mu byago kandi tumureba kandi dufite inshingano kuri uwo muturage mu buryo bwo kumurindira ubuzima bwe ubuzima ni ubwawe ariko rufite inshingano yo kugufasha kugira ngo ubuzima bwawe butere imbere ufite inshingano yo kurindira ubuzima ufite inshingano yo kuzanira gahunda zose zatuma ubuzima bwawe kuburinda ndetse urinda n'ubwawe muturage nayo mpamvu bafashe ibyemezo yuko hari serivisi nyinshi mwabaga mujyamo ari mu bukwe ari mu nama ari mu nsengero gusenga ari mu kiliziya bari mu misigiti ari ahahurira abantu benshi abatarabona urukingo benshi ntabwo bazemererwa kujya muri izo serivisi uyu muyobozi kandi avuga ko nyirantarengwa ku baturage bose batari ikingiza COVID-19 ari tariki 31 z'ukwezi kwa 12 2021 bitabibi utari ikingiza wese akaba atazemererwa serivisi iyo ariyo yose cyangwa gusenga n'ibindi niba hari n'abasigaye bakeya nabo mubageraho vuba kugira ngo bose bikingize itariki 31 izagere nta muturage n'umwe wo muri rubavu uri hejuru y'imyaka 18 utari ikingiza niyo ntego dufite nta muntu ugomba kurenza itariki 31 hano mu karere ka Rubavu ndetse no mu gihugu cyose atarakingirwa kubera ko inkingo zo kubakingira urukingo rwa mbere byibuze zirahari ntazagere witesha ayo mahirwe nabo ngabo bandi batarasobanukirwa turasaba ko niba ari n'umwuka wera niba ari na Roho Mutagatifu ibagenderera umwuka wera uzabagenderere basobanukirwe ibyiza byo kurinda ubuzima bwabo nubwo Minisitiri Gatabazi avuga ko nta uzaba yemerewe guhabwa zimwe muri serivisi hari abaturage bavuga ko batazigera bikingiza bitewe n'impamvu zitandukanye kuko babyivugiye ubwo twabasanze ku kigo nderabuzima cya Nyundo mu karere ka Rubavu ngo bakaba bari bazanywe ku gahato atari byo bitekerereje mudugudu yadufashe ntabwo tuzi impamvu mudugudu yadufashe agahita tujyana ku kagari twajya kubona twabona imodoka ya karere nishe kudufatira ku kagari batigeze batuganiriza ku kikorwa nyirizina bakizute batujyaniye ariko ntabwo nigeze mbitekerezaho cyane ko nabonaga wenda nta buremere bifite ariko wenda iyi saha
buri wese ku ruhande rwe yabona wenda niba ministeri ari guhaguruka aje ku wenda gufasha abanyarwanda ngo bose igikorwa nyirizina bakibonemo ni nayo mpamvu bakagombye kureka umunyarwanda akabanza yabitekerezaho akifatira umwanzuro ngo umunyarwanda uhawe uburenganzira ariko batagufasha uvuye guhinga ngo hitugenda ngo ibuna ka bari kugushaka batakubwiye n'ikibazo nyirizina baguhamagarije ikibazo hari umwana wo mfite mukuru wakingiwe ariko mbona imibereho ye irahindutse nubwo wenda bindera ubwo bwo guhitangira ute nikingiza mbona imibereho ihindutse bindera ubwo bwo kugira ute bwo gukingirwa yararwaye ararwara ndiyabonera imbaraga zo gukora akazi wenda ko yakoraga bitewe nuko bari bamukingiye nange bindera ubwo bari ariyo mbamvu navuze ngo bareke manze nduze nange nifatira icyemezo cyo kugira ngo nzabone uburyo ngingirwa iri yacu ni insengero z'umwuka wera ubu rero ninge ngenyine ariko ntabwo ndi gushiramo abandi ninge ngenyine umubiri wanjye ni insengero z'umwuka wera ubwo rero njyewe ndakindi narenzaho ntabwo nakishingiza kubera ko umubiri wanjye ufite intege ngeya cyane ngenda ngikeneye kubitekerezaho ubwo nge ibihano byabyo byose biri buze gufa nimba murabifata yuko nigometse ni gutyo lakini ndi buze kongeraho kwikingiza byose ndabishoboka ako kanya ko benshi mu baturage banga kwikingiza bishingikiriza ku mahame y'amadini bagenderaho hakaba n'abagendera ku bihuha bigaragara ku mbuga nkoranyambaga mu Rwanda imibare igaragaza ko abarenga miliyoni 8 bamaze gukingirwa icyorezo cya COVID-19 kikaba igihugu cya mbere muri Afurika kimaze gutanga inkingo nyinshi za COVID-19 Patrick Maisha BTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'uburengerazuba bw'u Rwanda Umbishe Patrick Maisha ngira ngo wikuriye mwa yawe umunyamakuru wacu ni wateye itoroshi ya BTN naho ngabwa n'abaturage yisasanura bari sasanura kabisa ati wapi batuzanye mudugudu yatuzanye mu cyakare ntabwo tuzi icyo yatuzani ese birakwiye ko mudugudu azinduka mu cyakare akazinduka ku rugo rwanjye kaza kumfata ngo nize kwikingiza cyangwa akuyubukangurambaga ntabwo mudugudu afite uburenganzira bwo kuzinduka nyinga komanje ati kokori kokori ati ngwino ngukubita isinanga aho ngaho ni guhungabanya uburenganzira bw'umuntu ariko nta nubwo ndi gushishikariza abantu kutikingiza muze kunyumva neza ariko uburyo biri gukorwa uburyo bikorwa abayobozi kabisa kuko tubiranga twibwe tuba dufite amatwi umunyamakuru wacu yatembereje mi kamera ya BTN TV aganira n'abaturage arabumva arabumviriza nawe uriyumviye ibyo ukurikiye kuri BTN TV ese birakwiye ko umuntu ashobora kuzinduka mu gitondo agakomanga iwanjye nibere mu burimiro ndi guhinga akaza akamfata we n'inzego z'umutekano kuko tuzitinya akamfata akankubita isinando tutavuganye ibyo rero nibyo turi buze kugenda turebaho tuze kugenda dusangira ibitekerezo ese nta buryo kibagombye kwigisha abaturage uburyo kwikingiza ari ingirakamaro none tugafata n'abandi bakingiwe tukavuga tereka turebe babandi bakingiwe kuko buryo umuturage ni umuturage nyine ahora yigishwa umuturage ahora yigishwa ariko umuyobozi ntabwo ahora asimbuka avuga ati mwebwe muze mba kuko dutinya leta ko dutinya ubutegetsi muze mudukubita isinando ko mwishakiye mwabanje kutwigisha tukabyumva twamara kubyumva umujyuka umwe twese tukavuga tereka twikinye muze ntitwikingire kera tukira abana bakadutera ntidufite n'ingufu ahangaha none siko abanyeshuri ababyeyi bagiye kubasinyira ati mugende mu babakingire ni bwa burenganzira bwa muntu nimba ku bigo by'amashuri baravuze ati nimuhamagara ababyeyi baze babasinyire tubakingire ni bwa burenganzira mwanze guhonyura ubwo burenganzira mwanze guhonyura ni mugende mwigishe bari abaturage b'i Rubavu batari kufite imyumvire yo kujya kwikingiza niba mara kumva icyonzi cyo byanga bikunda biraza koroha kabisa uyaragira ati kabisa batangiye gutanga ibitekerezo ahangaha aragira ati njye mbona hakwiriye ubukangurambaga mobilisation buhagije abantu tugasobanukirwa
iby'iyi ndwara n'uburyo bwo kwirinda kuko abantu bafite amakuru atandukanye kandi atuzuye. Nk'ubu wasanga hari utinya wanga kwikingiza kuko adafite amakuru yewe, niba nayafite amubwira ibindi kabisa. Urumva ko abaturage bafite amakuru menshi atandukanye, urabyumva? Urabyumva leta kabisa. Uyaragira ati hakwibukangura mbaga. Yarambaza ati ko wakoze wenyine umupampe wanjye arahari, ariko mukanya araza bari hiryo ngiyo afite ibindi bintu ari gusasanura hiryo ngiyo, ariko Latifa arahari kabisa. Uyaragira ati musaza turakwemera cyane. Uyaragira ati nihangane, ndi wihangana. Uyaragira ati Bumbogo twaramutse neza kabisa, dufite abayobozi beza cyane. Nimba ari beza kabisa byananagaragaye, ariko nabandi ni beza kuko imirenge yose narayimbonye uburyo yarayikurikiranye, uburyo imirenge yarayikurikiranye. Uyu ngo ari kubinsaba, ari kunsaba ati imirenge yakurikiranye gute imirenge uburyo yakurikiranye. Rero reka mbikurebere imirenge igize umujyi wa Kigali yaraye yisasanuye, irisasanura, ariko uburyo yarayikurikiranye reka mbikurebere, kuko njye amakuru yose mbanya afite ahangaha kw'iyi telefone yanjye nibyo ngaya kabisa. Dore uko imirenge rero yakurikiranye: habanje Bumbogo niyo yatwaye imodoka, uraza kubona aho ngaho. Hakurikiraho Masaka, murenge wa kabiri mu kwirinda COVID mu mujyi wa Kigali. Hakurikiraho Kinyinya, umurongo wa gatatu mu mirenge, umurenge wa gatatu. Umurenge wa kane wa Gahanga, umurenge wa gatanu wa Nyarugenge, umurenge wa gatandatu wa Kimironko, umurenge wa karindwi ibibiri ni Boye na Muhima, umurongo wa mirenge ya cyenda nayo ibibiri Kanombe na Gisozi, 11 iba Gikondo, 12 Kacyiru, 13 Nyamirambo, 14 Rwezamenyo, 15 Kimisagara, 16 Kigarama, 17 Gatenga, 18 Jari, Nyarugunga 19, Kicukiro 20, Ndera 21, Gikomero 21, Kimihurura 23, Gatsata 24, 24 yindi ni Kagarama, 24 yindi ni Kigali, gozanganyije amanota 24 yindi ni Nduba, hakaza noneho Kanyinya 28, 29 Nyakabanda hirya hangaha, hakaza handi cyo kubika abantu bacu bavuye mu mwuka irusororo abantu ba 30, hakaza 30 ari mwiremera, hakaza Jabana 32, hakaza Magiragiri 32, hakaza Gitega 32, urusezeranga bikaba rutunga kabisa. Nimwe mwakurikiriza aho ngaho mu kurwanya COVID-19, ariko reka tubabwire ngo wapi. Reka rero twerekeze Bumbogo kwa Rugabirwa Deo, aho ngaho umuyobozi w'umurenge wa Bumbogo, turebe inkuru y'umunyamakuru wacu witwa Kamanzi Semigabo. Nituva uraza kureba uburyo ki hari akantu kari ku murenge aho ngaho, akantu kari ku murenge hafi aho, ukimara kwinjira ku murenge kakubwira ati genda ukarabe intoki, kandi iyo kabonye umuntu niwe ugakora gutyo. Aha ngaha rero kuri uyu murenge wa Bumbogo naraye nitakumye njyayo, bafite control room yabo aho ngaho, ni ukuvuga ngo umutekano bamaze kuwucakira barawucakira, banabinyeretse ndavuga nti kabisa burya mara dufite icyo musigaje no kureba mu nda Bumbogo. Ni ukuvuga ngo sirikirasiyo yose uri gusirikira hafi aho ngaho mu masantere agize umurenge wa Bumbogo, haba hari abana bicaye kuri kamera, kuvuga ati dore ibandi, ngiriri ibandi kabisa. Hawa umwana wicaye kuri kamera kubwira ati nimutandukane mwebwe mutambaye agapfukamunwa. Niyo mpamvu Bumbogo yahise ivuga ati reka dufate umwanya wa mbere, keka ko n'umujyi wa Kigali wakoze surveillance ujya kureba, uravuga ati reka turebe wa mugani Bumbogo kabisa nabakunze coup de chapeau, ariko mwigishe n'indi mirenge kuko buryo wabaye wa mbere Deo, ubabaye umuntu ushobora kwigisha indi mirenge uburyo dushobora kwirinda COVID, uburyo dushobora kurinda amabandi. Uretse ko hari n'ushinzwe umutekano hariya witwa Murefu kabisa, nawe ni umuntu w'inararibonye avuye kugisoza amabandi, yarayazengereje amabandi ariko ageze Bumbogo naravuga ati ubwo dufite izi kamera n'amabandi ngiye kuzengereza tu avire kugisoza nibwo amabandi yongeye kugaruka hirya ya Murefu kabisa. Reka rero tubwire abantu bari Bumbogo, tubabwira ngo kabisa coup de chapeau Bumbogo aho ngaho. Ngiye nahageze navuga nti kabisa dufite imirenge yose imeze gutya ifite izi kamera CCTV zabo, kamera zireba hirya no hino. Ngiye nahageze barambwira ati hagarara ngo tukwereke ibyo kitwe dukora. Bisi ihagaze hepfo gato, sinzi wari hagaze ni mu gasantere hepfo aho ngaho, umwana uri kuri kamera arabwira ati ariko mwebwe nimutandukane, mbona abantu baratandukanye batangiye no kureba hirya no hino. Ndavuga ati iki nicyo cyatumye abantu baba ba mbere wa mugani. Iyo ukigera ku murenge wa Bumbogo hariya nakabahaye hariya, harakumaga hari kabona umuntu agahita akavuga ati karaba intoki,
babandi tujya tubwirwa tubanwa n'abakorera bushake bo bikoreya kumaga kitakumaga avuga ati wowe banzu karabi ndoki mbere yo kwinjira ku murenge reka rero turebe inkuru y'akamazi semigabo tuze no kureba ko kantu Jeff kubanga bw'ibyuma kizamukire ikaza ku biro by'umurenge wa Rumbogo tuzirikana ariko ko COVID-19 ntawe yagiye turabasaba gukaraba intoki neza rero kwambara neza agapfukamunwa ikaza ku biro by'umurenge wa Rumbogo tuzirikana ariko ko COVID-19 ntawe yagiye turabasaba gukaraba intoki neza rero kwambara neza agapfukamunwa birangiza ariko ikaza ku biro by'umurenge wa Rumbogo tuzirikana ariko ko COVID-19 ntawe yagiye turabasaba gukaraba intoki neza rero kwambara Ngaye ngo korero ukigera ibumbogo ku murenge ni ku muryango. Turaza kureba ni jambo rugabirwa dewe yarayavuze aho ngaho turi ituri ibumbogo aho ngaho kugira ngo tuze kugenda dusangira ibitekerezo kuko ngewe narayo ngize amatsiko ndavuga tereka manzi zinguruka imirenge yose y'akarere ka Gasabo ndebe icyo batumye defiance bagize kugira ngo batsindwe abandi batsindi ariko kinyinya yari yashyizemo imbaraga ivuga ati twebwe iki gikombe tuzakijyana kinyinya ishyize imbere ariko rugabirwa dewe nawe aravuga ati byanga bikundi abantu bahiganwa babahiganwa reka nanyu kirimo imbaraga turebane na Charles kinyinya ariko hazamo umugabo witwa Rufredi nawe ndu wa Yesu wagiye Masaka avuye kinyinya yaje akurikiranye na Dewo Bumbogo hirya hariye Bumbogo Masaka kinyinya Bumbogo ziko ari Dewo Masaka ziko ari uyu nguyu nawe nyine witwa wari hariye kinyinya witwa Rufredi noneho kinyinya ziko ari uyu nguyu Charles wabagano hepfo Charile wabagano hepfo kimisagara abo ngabo ni bapigana ku mwanya wa mbere noneho kane hazaga gahanga kabisa gahanga ni imirenge igize umujyi wa Kigali yose barapigana uziko abantu bambara twenda bari kugenda basimbuka mu muhanda uziko kinyinya yafashe bande rwose ikavuga tereka dufate bande abana bato bazi kuririmba baritakuma kinyinya iragenda itoragura amacupa mu mirima ivuga ati turwanye COVID kuko ibi bintu rwose by'umwanda wapi ariko Dewo nawe ari kuvuga tereka nshake kamera zirwanya abantu zivuga ati nimutandukane hirya aho ngaho tandukane kabisa nimutandukane ahubwo Dewo gitifu wa Bumbogo aze guhabwa ijambo n'umujyi wa Kigali mu nama wenda y'abayobozi nibyo nsaba ngiye nk'umunyamakuru abwira abandi bayobozi banga yakoresheje n'abandi barikoreshe kugira ngo tugomeze turwanye iki cyorezo cya COVID tukirwanye kabisa aho rero niho tuze kureba neza tuze kureba ese iyi mirenge yindi yabaye yanyuma nk'uyu nguyu wa Rutunga naho ni mu giturage nubwo twavuze ngo kwa Dewo ni mu giturage ni mu giturage hari abanyamakuru bishari kubigisha ngo ni mu giturage ngo rwose ngo sinzi ibiki n'ibiki ariko ni mu giturage gifite abaturage bumva kuko nyina ingandiye n'ushinzwe umutekano witwa Murefa arambwira ati nzengurutse imirenge yose maze kuzenguruka imirenge yose yavuye gisoza kubita kimihurura kubita hehe atari ko bumbo gifite abaturage bumva kurusha abandi uyu ni umuyobozi twaganiraga ati bumbogo ibi bintu byo kujya tujagari bari abayenjeniyeri barya amafaranga komite y'umudugudu iragenda igasenya tujagari nta muyobozi wundi wo hejuru ugiyeyo komite y'umudugudu birya twavugaga hangaha urumva ni numurenge ufite objective numurenge w'igiturage wagombye kubaka mu tujagari ariko abaturage bifatiye ingamba cyane ko n'umujyi wa Kigali uheruka gusura Bumbogo hari hirya hari ibanga bakurisha rya inde abanyamahanga bakurisha katwita umuntu twumve BTN alo yego turakwakire kuri BTN mwaramukanye amahoro nyagasani Mugisha amakuru yawe amakuru ni meza turabakunda cyane ikiganiro cyane mudukundira iki mu kiganiro cyacu mukunda kuvugira abantu ibibazo bafite kandi babihuriye hari benshi ariko
Yego mujye muduha ibitekerezo kuko burya y'umuturage wabaye igenda babara cyane kurusha abandi bantu bose. Yewe oya ntabwo byangora kuko leta yacu ntimuzajye muvuga ngo inkotanyi ngibiki n'ibiki. Ibyo ntimuzajye mubivuga mu bibeshya abantu burya inkotanyi ikotana burya ikotanira igihe cyose kandi igakotana ku bintu byubaka igihugu nta kindi kindi. Yego yego iyo urenze neza uhereye mu buri gihe za bitanga iharanira uburenganzira bwa muntu ubakubwira uburenganzira bwa muntu umuntu agomba kubaho neza yisanze muri kimwe bintu byinshi cyane ariko ugasanga niba bari kukubwira uburenganzira bwa muntu ni ubuhe burenganzira wagira ku buryo bagombye kugutera n'urushinge rukajya mu mubiri wawe kumva bitaguturutseho utabyumva utanabyemera. Icyo gihe nyine nibyo nkubwira ko wabahonye uburenganzira bwawe kuko ntabwo waza kumfata mu murima ugiye kungubita isina rutambwiye nk'ubu ikintu umuntu aba atiyumvisha neza. Ibibazo umuntu yakubaza ati se uwikije arandura ibyo nibyo bagombye kubasobanura nyine bakababwira tubikingije arandura ariko yego mbese nta tandukaniro cyangwa se inyungu n'imwe iri hagati y'uwikingije n'ukarandura bose n'ubundi bakomeza kubaho mu buzima bumwe n'agapfukamunwa mwese murakambara intera murayishyiramo buri kimwe nta nyungu n'imwe cyangwa nta karusho kari hagati y'umuntu wikije n'utari ikintu. Nkeka ko ariyo mpamvu nyine abaturebera bavuga ati twese reka twikingize maze aba bantu baduteze ingorane birangire nyine. Nkeka noneho rero urumva umuntu agombye ababikora bose twumvire ngo ni uko babikunda iyo habayeho gufunga amazi n'umuriro buri wese nyine bagombwa ko abikora niyo mvuga ati tuzajya mu isoko ntuzajya muri bisi ntuzakora iki unaba umuntu ufite ya myumvire y'idini bituma avuga ati uko bakabivuge kuva na kera byatangiye niba ntari buke ku isoko sinjye kuri banki si ubuzima bugahagarara. Urumva ko nyine ni bya bihe birageze ahubwo urumva afite nk'ubushobozi ni ukwiruka agendaho kugira ngo aze kwitabira bya bindi umuntu none nta mwari mwumvise wahunze se bakamufatira ku mipaka y'ibyo ngiyo yari kweteta kabisa. Urumva ndetse n'uko aba abantu bakora katuni yego yakaba yakora katuni iyo umuntu uri kwirukanka mu murima bamufata bakamushikamira bakamukubita urushinge kubita isinano atanakarabye ahubwo kubita bakamupfukamaho bakamushikamira tini wowe Yona wowe uri guteza ibyago ni wowe Yona genda ngwino tugutera urushinge bakamukubita urushinge kabisa. Hari ibihugu byagiye tujya tubyumva ku maradiyo byagiye bigira abaturage bajya ati ubishaka ni byiza ariko mubanze mwitonde ubishaka abikore utabishaka ntawe udufatira ku gahato atari ku buzima mbese bakamwigisha kabisa. Urakoze cyane reka twumve n'abandi. Ariko hano ntago ibintu by'agahato ntago ariko. Urakoze cyane reka twumve n'abandi ku yindi telefone yindi ahangaha mpampe wanjye ntawe wari witaba. Urakoze kabisa. Yego rega tugomba kubwira leta ukuri ntitukajye tubeshya abantu tuze kuve kwigira semasaka kuri mikoro angaha kuko tuba twagana n'abaturage benshi batubwiye. Sawa sawa. Aha uyu aragira ati ndabona telefone irimo yego bitye nalo naramutse Viana Jean Claude uherereye hehe? Telefone yawe ntabwo ivuga cyane yego? Mwaramutse neza? Jonathan Makuza.
Amakuru ni meza cyane. Uravugana na Jonathan hani mageragere. Imageragere mwaramutse mute? Tura amahoro. Ibe bintu byo gufata abantu kabakingira utabanje kubigisha urabyumva ute wowe? Nanje ahubwo njye yitanje kuvuga kwibi ngibi mufatira iryiburyo. Iryiburyo kubera iki? Oya leta y'urwanda ngiye ntuzagira impungenge ubwo niba mfata nzaba nakoze andi makosa yandi ariko kwizi mikoro mandi kuvuga iby'abaturage bavuze amakuru buri kuvuga iby'abaturage natwe aho twicaye ni ibiti batuvuga bakurikiranye yego koko gusange narikingije inkingo zose ariko nagiyeyo nyine kuko numva ari ngombwa yego ariko mu gihe uzaza wa mugani niba nibereye mu kazi ndi gushakira abana ibirayi ukanyambika ikizere ko ufite ugenda ukantera urushinge ndi kurwana nawe ndumva ntabwo nzabikunda icyo gihe wishe uburenganzira bwa muntu burya niyo mpamvu nyine tubakurikirana kandi tukaba tubakunda ariko nyine njyewe ubu ntirenda gukora oya ntugire impungenge burya igihe cyageze urapfa kandi kiri kuri kuvuga ibintu bitabaho bitana Oya rwose oya kireka niba ari amafuti ni kuvuga umbwira atari ko cejeka kabisa kuko turavuga iby'umunyamakuru wacu yatembereje kamera hari Rubavu nibyo minisitiri yavuze hirya aho ngaho twabyiboneraga kandi bariya n'abaturage bagenzi bacu yego kandi bari impande zose naha muri magitagire n'abo tuvugana barahari bose urakoze cyane reka twita undi muntu BTN alo alo yagiye ariko abatumirwa barambwira ati twageze nimuza kudukenera turaza kuba duhari yaragira ati mwaramutseho BTN hari umukecuru twahuye ejo arira mu muhanda avuga ko akeneye ubuvugizi hano Kirehe asaba kumufasha ngo yararenganye kabisa guraza guhamagara nimero yanjye kugira ngo tuze kumufasha kuko uyu muturage wabaye ngenda babara cyane BTN alo alo yego waramutse neza Petit Frere gihana amakuru yawe aho ngaho waramutse ni hehe Aha, bimeze bite rwamagana? Turashimye Imana, turabona ibintu biri kugenda neza. Namwe se barabafata uvuye muri mako kubita urushinge utabatabanje kuganiriza? Ntabwo nta kwemeze ariko ibintu rwose kuvuga bibaye icyo kiganiro cyagiraga ku maradiyo yose n'amateleviziyo yose rwose abantu bakabanza bakigisha. Yego. Kuko kwigisha ni cyo cya mbere umuntu yamara kumva mu mutwe we ari free uko agomba kujya akagari. Nabarya abantu bakingiwe bakatanga ubuhamya akavuga ati twebwe nta kibazo. Umuntu wakingiwe akagenda akavuga ati ngewe baranteye urushinge ntacyo nabaye. Niba nakaruka kubabona kuba ni ikintu kinjiye mu mubiri kitari kimenyeranye n'umubiri. Yes. Ariko nta kibazo. Nanjye aha ngaha nkavuga ati kuri BTN narutiwe aha ngaha nta kibazo mfite kabisa na gito. Ariko apana kuza kundeba ni mu murimo ugahita ufata isinano kankubita rwose wapi. Ariko ntimuzashimute nimubona ndi gukata hirya mujye mumbwira atari kwa munyamakuru urarengera sibyo yego urakoze cyane rero nimba kubanga bw'ibimabonye interview narangiranye n'umuyobozi w'umurenge wa Bumbogo Rugabirwa Deo batwazamuka kugira ngo tuze twamamaza twakira abatumirwa kuko ikiganiro cyo ni morning live byanga bikunda tuzaganiza abaturage tubwire leta kuko nicyo tubereye aha ngaha kuko leta ari byitabona twe tubona ari byo abaturage batubwira leta batabwira leta no tuyibwire tuyikebure reka niko nibwo buryo bwiza bwo kubaka igihugu cyacu kuko igihugu kizubaka n'amaboko y'abana bacyo nakuvuga ngo uyu nguyu yaturukangaha ni twebwe tuzubaka igihugu cyacu reka rero impungenge ufite z'ubwoba ntabwo bamfite ngera ingotanye ndakotana kotana kandi ibintu byubaka igihugu ntabwo ngotana ibisenye igihugu nta mapiki mfite asenye igihugu reka kubanga rw'inyuma nimba babonye interview y'umusaza umuyobozi w'umurenge wa Bumbogo Rugabirwa Deo batuzamuriye kugira ngo tuze kuza twamamaza muratangira kugira kuri kirenge biti ni kimwe murakoze cyane Bumbogo Rugabirwa Deo umunyamabanga nshingwa bikorwa w'umurenge wa Bumbogo mu karere ka Gasabo hari igikorwa muvuyemo cyo kwakira imodoka mwagifashe gute murakoze twacyakire neza twagifashe neza ni igikorwa cyagizwe mu ruhare n'inzego zitandukanye by'umwihariko polisi y'igihugu kuko ni ibikorwa byari muri ukwezi kwahariwe ibikorwa bya polisi ndetse n'inzego zindi z'ubuyobozi gufatanya n'umujyi wa Kigali akarere ka Gasabo n'inzego zindi kugeza ku mudugudu w'umurenge ndetse n'abaturage twabyakiriye neza rero ko
ari igikorwa nyine gihurenemo n'inzego zose nk'uko nari mbivuze kigamije gukomeza kurwanya COVID ariko tunabyakira neza cyane ko ari ibikorwa abaturage baba bagizemo uruhare kandi n'ubundi bibakorerwa bigaragara ko ari urugendo rero mu mujyi wa Kigali kuba uri umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Bumbogo ukaba wegukanye imodokari mwari muri competition y'imirenge yose wewe wabyakiriye gute nk'umuyobozi w'umurenge wa Bumbogo iyo abantu bari mu marushanwa nyine nk'uko mwari mubivuze abagomba kuba batsinda kandi natwe mu marushanwa dufite n'icyizere cyo gutsinda twabyakiriye neza rero nk'uko nabivuze kuba twarafatanyije n'abaturage tukafatanya n'inzego cyane cyane nk'uko nabivugaga rwose inzego za polisi zijya inama n'izindi nzego z'umutekano zijya inama inzego zacu z'ubuyobozi yaba umujyi wa Kigali n'akarere zijya inama ziduha umurongo ndetse baduha checklist umurongo nyererwaho ibyo twagombaga kugenzura neza cyangwa twagombaga gufata ingamba ibyo byari umurongo mwiza uduha kumenya icyo dukora n'icyo twagombaga kumenya ibyo rero twabyakiriye neza kuba ari twatsinze ndavuga umurenge abaturage b'umurenge wa Bumbogo iyo abantu rero bari mu marushanwa mu gatsinda mubyakira neza ariko tunabyakira neza cyane kuba abaturage batsinze kubera imbaraga zabo bakizemo n'ubushake bwo guharanira iki gikombe none ni iki mubwira abaturage muri mu murenge wa Bumbogo abaturage icyo twababwira ni ukongera kubakangurira urugamba navuga ko rwo rutangiye ubu ngubu ntihagire uwirara ngo twageze ku gihembo cy'imodoka ngo none ubwo ngubwo twaba duhagaze neza cyane duhagaze neza ariko duhagaze neza turi ku rugamba kandi iyo uhagaze neza uri ku rugamba ukirara ushobora gusubira inyuma turasaba rero abaturage kugira ngo twese dufatanye n'inzego n'ubundi dukomeze noneho kurwana urugamba rwo kurwanya COVID ndetse ubu ngubu murabona ko imibare yongera kuzamuka yongera kugaragaza ubundi bukana turasaba abaturage rwose buri wese kuba nawe ntadohoke buri wese afate iya mbere abibwire mugenzi we buri wese abe ijoro rya mugenzi we nk'uko polisi ibidukangurira ariko nanone buri wese ntadohoke buri wese akomeze kubahiriza amabwiriza yihereyeho ariko nabona n'uyarenzeho abimubwire abimukangurire ndetse niba na ngombwa atange nayo makuru kugira ngo dufatanye twese gukomeza kurwanya urugamba kandi tukanarutsinda murakoze cyane murakoze nawe abakurikiye BTN TV rero dore imodoka yatanzwe ni ngiyi yarimo mu marushanwa atandukanye aho mu mujyi wa Kigali hose hahizwe mu murenge wa Bumbogo n'ubwo umuyobozi wa Bumbogo amaze kutubwira ingamba bakoresheje ese nyakuba gitifu kugira ngo mugere kuri izi ngamba cyagenze gute kugira ngo mugere kuri izi ngamba mwakoresheje irihe banga kugira ngo n'abakurikiranye BTN bamenye ibyo aribyo murakoze nanone nk'uko nagiye mbisobanura ibanga rikomeye ni ugukorana n'abaturage ni ugukorana n'inzego natangiye mbabwira ko hari ibintu byo guhanga udushya byakozwe kugira ngo bifatanye byose n'ibyari bisanzwe kugira ngo dukomeze kurwanya iki cyorezo cya COVID muri uko guhanga udushya rero ntabwo ari ubuyobozi bw'umurenge bushobora kubyifasha bwonyine hari ibyo twateguye ariko tukabigeza ku zindi nzego by'umwihariko polisi y'igihugu kuko twari dufatanyije mu gikorwa cyitiriwe ibikorwa bya polisi cyangwa se polisi mati mu ndimi z'amahanga aho haba ari ibikorwa bitandukanye byo gufasha abaturage byo gukemura ibibazo by'abaturage ariko nanone ubu ngubu hari ubudasa bwo gufatanya n'umujyi wa Kigali icyo twa twise ubudasa mu kurwanya COVID kuko nicyo kibazo gikomeye cyugarije isi yose ndetse n'igihugu cyacu muri rusange by'umwihariko ibi rero icyo navugaga icyo twabashije gufatanya n'abo baturage nyine icyo twabashije gufatanya n'izo nzego nari mvuze byadufashije kugera ku byo twabashije kugera udushya rero twagiye tugaragaza byaba ari gushyiraho za kamera zifasha mu gukontorora ahahurira abantu benshi tukabasha kubakangurira kurwanya COVID byaba ari ibyo mwabonye hano ibihangano twakoze bijyanye no ku na sensa uko zibwira abaturage baje gukaraba ahakarabiro bakabasha kumva mesaje byaba ari ibi byapa mubona biri inyuma yacu birimo ubutumwa hari n'ibindi bikorwa byagiye bikorwa ku mashuri ibi byose mubona biri ku mashuri biri ku nsengero biri ahandi hahurira abantu benshi mu masantere ibyo rero biratanga ubutumwa ku baturage benshi ndetse n'itangazamakuru twakoranye n'itangazamakuru kugira ngo mesaje ibashe kugera ku baturage buri wese afate ingamba ari byo abashe kugira
murakoze cyane munyamabanga nshinga bikorwa murenge ya Bumbogo aha rero kuri aha ngaho reba ngaha ukigera aha ngaha akakuma kaba kavuga gakangurira abaturage gukaraba intoki aha rero naho n'urwogero nk'uko ubibona aha ngaha ibi ni bimwe byagiye bifasha umurenge wa Bumbogo kwegukana iyi modokari reka rero tukubwire ko BTN TV twateye amatako kugira ngo tuze turebe wa mugani impamvu zimwe na zimwe bagiye batere barusha indi mirenge zinshi murazimvire reka tukubwire ngo iyi ni BTN TV ngiye ndacyari Jonathan reka nkubwire ngo nakagaruka ciao ciao. Imbarutso y'uburere bwiza n'ubwuzu bw'umubyeyi kuko bwuzura umutima w'umwana urwo rukundo nawe akarukurana sigasira uyu mumarayika rero nk'uko umumenyera ibitunga umubiri umwambike n'ibimugwa neza malayika Pampers iri kuri standard y'iburayi ikoze mu ipamba 100% ku buryo ifata amazi umwana akaba yayiraramo ijoro ryose adahinduriwe marayika irorohereye cyane si zimwe zikanyarayi zikubora amayasha y'abana igiciro cyo kijyanye n'ubwiza bwazo nimugure Pampers marayika muzitwarane na rangete zazo umunezero utahe mu muryango waburangura wabugura kuri detaye marayika urayisanga muri shi winjiriye mu marembo arebana na gare komeza iburyo bwawe ni mu muryango C054 urahasanga kandi n'imyambaro y'abana iteye amabengeza ibi byose kandi wanabigurira muri downtown hateganye na Lagarete mu muryango J46 telefone yo ni 07788645414 malaika iyo bavuze igisenge cy'amateka baba bavuze amabati amatibe n'imireko bya rwa ruganda Rwanda Special Materials nirwo rugutunganyiriza amabati ya Kangaro ndetse na Veduz amabati ya Rwanda Special Materials aboneka muri forme zitandukanye autopotant tole tuile tole ondile mukuramba kaba twibanire amabati yacu urabona amabara atandukanye ukihitiramo irikubwo kunyota ngaha rero niba ukeneye kurangura cyangwa se gupimisha amabati awanye n'igisenge cyawe tugana uruganda rukorera aha ni yacyonga ku muhanda Kigali Katunani ese wari uzi ko tubafitiye tole plane ndetse n'imisumari y'amabati Kangalo Veduze ni Rwanda Special Materials amahita makwiye BTN Event Live uburyo bugufasha kuba gukurikira imbona ngubona ibirori inama n'indi mihango itandukanye live kuri televiziyo cyangwa imbuga zitandukanye nka YouTube, Facebook na Private Link nabifuza kwamamaza ibikorwa byabo nibatugane waduhamagara kuri 0788452045 cyangwa 0788462564 BTN turayoboye muri services za live Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye nikubwiye mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe inganda imasoro rwa matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye zabe zirimo rasoro ibitanda imisego n'ibindi byinshi ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board waruzi yuko matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afurika y'Iburasirazuba no hagati bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize indi muri Made in Rwanda 2019 shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma Orange Electronics and Computer Limited ya mangazini mu mujyi wa Kigali azwi ibikoresho bya technology zira pirate ikaze mujyane n'abandi mu cyerekezo mwigurire mudasobwa zimwe zidatetereza abazikoresha imprimante na photocopieuse frigo na cuisinière bikomeye Orange mwashinye kandi yasanze icyubahiro cyanyu gikwiye kandi kanyuzo maze yibaruka Top Furniture Market aha ni habasirimu bagurira za ntebe z'akataraboneka zo mu ruganiriro izo mu biro izo mu busitani no kuri piscine ikiza kurushaho kandi nuko iyuguze tugutwaza tukaguha garanti y'umwaka wose kuko twizeye ubutajorwa bw'ibikoresho byacu tambukira kwishima muri Orange Electronics and Computer Limited imbere y'isoko rishya rya Nyarugenge neza neza iruhande rwa Feu Rouge cyangwa se usimbukire ku Kicukiro ni ku cyapa cya mbere cya taxi uva Sonatube werekeza Rwandex iruhande neza neza rwa station Kobile wanahamagara kuri 0738 353 535 992 Nguri kubona n'ikibazo kiri mana ndigufungura mana inyene kuvanga yagira vuba vuba nuse nakuzanye mambira ngo niwe muntu wa mbere hanga uzi gukora ibyo ubusisi twatarana ubusisi Silvestre ndebara
Nikosha. Nikosha Silve. Ndebira ndebira tu. Tumaza amasaha 3 hano. Ntaguzi icyo bise Alpha Garage hano gikona. Muri Alpha Garage niho bafite imashini kabuhariwe itawuri kibazo imodoka ifite. Jumi yariko pyesi yose imodoka yawe ikeneye urayidusangana witinya tugana igikondo hirya y'isoko aho dukorera kuko dukorana n'ibigo byose by'ubwishingizi ku mwihayiko wacu ni ukubakorera mécanique générale neza tukabagororera imodoka ndetse tukanazitera irange Kangaroo Tours Rwanda Limited igisubizo ku kumenyekanisha ibikorwa byawe by'ubukerarugendo ndetse no kumenyekanisha ibyiza nyaburanga bitatse u Rwanda binyuze mu kiganiro Tembera u Rwanda na BTN ubu noneho wamenya byinshi ku bukerarugendo bw'u Rwanda bigo by'amashuri babyeyi namwe bigo byigenga tubafasha gutegura ingendo shuri yaba mu Rwanda no hanze yabo gusura parike z'u Rwanda n'ibindi bice ndangamateka wizuyaza vunyisha kuri 0788 36 93 20 utwandikire kuri Kangaroo Tours Rwanda @gmail.com Rekara tukubwira ko nabone inkengiri Jonathan kuri BTN TV tukubwira ngo igitondo kiza horeye yose burasirazuye urengerazuba amagepfa amageruguru nahaso mu nyabitekera abantu bari mu bwato tubwira ngo igitondo kiza Rekara dusuze abanya barabana batuduhuye nabo bite byanyu byiza cyane byiza cyane urabona ko duhinduye isura no hirya rundi mwana hirya aho ngaho ariko ndabita abana gukunda baruta mwese nanababyaye mwese ariko ntago muri abana igitondo kiza rakukirenye BTN TV twariho tuganira byinshi bitandukanye ubwo mwasanze ni sasanura ngaha turi kuvuga tese kuza gukingira umuntu ukamufata umuvanye mu murima ugakubita urushinge uko yiboneye byaba ari byo cyangwa abanza ukambwigisha wembe ibyo ari byo byose ntekereza ko abantu bose baza akamaro k'urukingo rero nta muntu wagingimira kujya kurufata ariko se kuza kumfata mu murima ni mu murima ugahita ukubita isinara utanyigishije oya none ntago ari byo aha ngo n'uburenganzira bwa muntu icyo bita uburenganzira bwa muntu musore wowe umuntu aje wibereye mu murima akagufata ubwato ariko rero covid yasaze nubwo yasaze ariko kora mwizo nkweto zawe kore muri ntuza ngo gubite urushinge kwitako wabyumva gute oya icyo giye ntago abayubahirije uburenganzira bw'ikiremwa muntu kandi kuza ukabwira umuntu ngo ngiye kugutera urushinge atabi atazi impamvu ugiye kuri umutera kizuba abanza ukamusobanura ibyiza by'urwo rukingo ni impamvu ugiye kuri umutera yabyemera bikaba ari sawa hakurya hari umuntu witwa Savier nawe araza kutubwira ese umuntu wibereye mu nyabitekere ukabona umuntu araje gukubise akubwa atari ko rero bana mwibyo bikote bana mwibyo tweto kubita isinaro mwitako wabyumva gute Savier ya murakoze cyane ntekereza ko ikibanza ari kubanza ukigisha umuntu ukamusobanurira ukamubwira akamaro k'ibyo ugiye kumukorera n'icyo bizamufasha haba kuri we ndetse nabo umuryango we muri rusange ntekereza ko ibyo byamufasha kuruta guhera kumutera urwo rukinga atazi icyo ruzamumarira yego abakurikiranye rero BTN TV abana banyishuye muri kaminuza nkuru y'u Rwanda kwatumiye kugira ngo tuze kugira ibyo tuganira tumize kugana ku byurukingo ariko afite byinshi turuze kuganiraho reka duhere iburyo bwanje twibwirana kugira ngo tuze kugana abakurikiranye BTN TV tuziranye kugira ngo baze kutubaza byinshi ariko tuziranye tubwira amazina yawe amazina yanjye nitwa Cyurinyana Yvonne niga muri kaminuza y'u Rwanda mu ishami ry'amategeko mu mwaka wa mbere aha amategeko ngo twizere ko ugiye kuzayibuka cyangwa cyacambuwa hagira abakora amakosa itegeko rika kubita kabisa ibumoso bwanje amazina yanjye nitwa Rwikaza Gentil niga mu mwaka wa kabiri amategeko muri kaminuza y'u Rwanda nkaba ari njye perezida wa DUSAF cyangwa District University Student Association Forum nubwo turaza kugenda tuyivuga perezida ubu nubwo turaza kumva perezida yego perezida hakurya hari umusore w'intarumikwa nawe natubwira amazina yatubwira n'icyo ashinzwe muri kaminuza y'u Rwanda ya murakoze cyane nkuko mwayivuze amazina ni Savien Sanzicuti naje ndu munyeshuri muri kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye niga mu mwaka wa kane amategeko ya muri DUSAF ndu umuyobozi mukuru wungirije ya murakoze ndi vice president buriye yego vice president by'abakinyarwanda nacyo DUSAF mwayitekereje mute kugira ngo muyitekereze
mwashyizemo muri abanyeshuri bakamezo maravuga ati reka dushake uburyo ki nabonye umwana atanze n'amahene mutanga n'ibiki mujya gusura abantu iryo ngiyo abari bo duhera bari abantu mwasuye ubundi mwabitekereje gute umugambi mwabufashe gute ese ikigo kirabizi ese leta irabizi dore kuri president murakoze cyane dusafu ntabwo yatangijwe natwe ubu ngubu yatangiye mu 2008 itangizwa n'abanyeshuri bigaga muri kaminuza cyo yari nuru tarabayuhara byari mu rwego rwo kugira ngo be exposing imbaraga z'urubyiruko banatanga umusanzu mu kubaka igihugu binyuze muri kaminuza y'u Rwanda bagenderaga ku turere buri munyeshuri aturukamo rwango bayishinga muri kaminuza twigamo turi ingeri zitandukanye habarimo abanyeshuri baturuka mu mpande zose z'igihugu twavuga ati mu rwego rwo kugira ngo dukomeze dutange umusanzu wacu babana biga muri kaminuza baturuka wenda baturuka mu karere ka Ngororero baturuka mu karere ka Kayonza abo bose bakahuza bagakora nka team izajya bafasha kugira ngo bajye gusura uturere bakemura ibibazo biba byugarije nkuko ahereye uvuga nko ku rukingo nabo babafasha no gusobanura iby'izo nkingo rero ibyo ngibyo kaminuza irabizi kuko yabateye inkunga ibyo dukora tubikora muri kaminuza ndetse ni nayo ibiri hejuru yacu turayibwira ikadufasha na ikadutera inkunga bitewe n'imbaraga ibona ifite byagiye bikomeza rero kugeza n'uyu munsi dusafu nuko yahagaze ubu mwino minsi yahagaze gute ko nabonye mwagiye iburasirazuba mukajya gutanga ihene mukajya gutanga ibiki mwashingiye kuki kugira ngo mujye gutanga ihene iburasirazuba murakoze cyane twatubonye twari tuvuye hari iburasirazuba mu karere ka Nyagatare niho twari twagiye gukora ibikorwa byacu ikintu cyari cyatujyanyeho hariya ni komite y'akarere ka Nyagatare muri dusafu yari yabyoroganije baragiye bareba ikibazo gihari muri uriya murenge wa Rwimiyaga niho twari turi bareba ikibazo hari hariyo abana babyaye bakiri bato dufata umwanya tuvuga se twajya kubafasha iki reka tujye kubahugura tubaganirize ndetse tunabaremere mu bushobozi bw'abanyeshuri twikoramo bifashijwe na ya organization y'abanyeshuri ba Nyagatare ariko bari muri dusafu tujya Nyagatare dukora biriya bikorwa mwabonye none se ko tuba twabaye amafaranga mujye ku ishuri twebwe ababyeyi amafaranga mutanga kugira ngo muze gufasha aba bantu n'ibyo muyakurayo ko tuba twabaye amafaranga twiteye icyuma tukibabaza tukavuga ati abana bajye ku ishuri aya mafaranga muyakurayo urakoze cyane amafaranga nta handi ava buriya hari ubushake n'ibisubizo birahaboneka kandi buriya amafaranga se buriya amafaranga buri icy'ingenzi ntabwo aba ari amafaranga uri ufite ibitekerezo bizima n'amafaranga araza kuko ngo tumaze kuba abagabo twiga muri kaminuza ejo nitwe Rwanda rw'ejo ejo nitwe uzabona turi abayobozi cyangwa na mu yindi mirimo igiye itandukanye so iyo ufite ibitekerezo bizima n'umuntu ufite n'abantu bafite amafaranga baza kugushaka kuko ufite ibitekerezo bizima ubundi kaminuza ubundi ikintu kitwa kaminuza cyuri nyine kaminuza ubundi bivuga iki kaminuza mu kinyarwanda cyiza kuminuza nyine wumva iki kuminuza njye ntekereza ko n'ahantu umuntu yigira ubwenge ahantu ubasha kubona noneho ibyo utari warabonye mu myaka yabanje ahantu nyine uminuza ukamenya ubuzima bwose ukamenya uburyo ushobora gutekereza ejo n'inzoka nzakora ntejo n'inzoka nzakorera iki gihugu mbese ubumenyi bwawe ugashyiraho umusozo n'ayo mategeko uri kwibuka avuga ati njyewe sinzajya mfunga abantu mbarenganyije urumva ni ukujya kwispecializinga mu mategeko kugira ngo nihagire umuntu ugira n'ikibazo n'abaturage duturanye cyangwa se abaturarwanda bose nihagire ugira ikibazo mu byerekeranye n'amategeko nzabashe kumusobanurira n'icyo nanjye mbyigira nyine impamvu tukubaza ngaha twebwe urabona ngenda umunyamakuru w'umusaza nabaye umwarimu mba diregiteri urabizi ni ukuvuga ngo sekiteri ndayizi y'abanyarwanda ni ukuvuga ngo kaminuza twe tuzi kera itandukanye n'iyubu kera muravangiye muri kaminuza abantu bose bavuga ati rwose wa mugo kwa runaka ni igikenya ni umukonari iki ni iki abakonari baracyabayo iruhande ntekereza ko batagihari noneho kaminuza z'ubu ngubu mbere nizo mbona ahangaha umukobwa ajya muri kaminuza akavuga ati ngiye ngiye kujya nikorera ubusambanyi bwo mu kajagari umuhungu nawe agaca ya mapataro gutya yo kwigira igitangaza muri kaminuza bimeze bite ikigaragara cyo aba mbere niko batekerezaga cyane nubwo bimeze gutyo urubyiruko hari abafite ibitekerezo bizima hari abagerayo bagakora ibyo bikorwa nk'ibyo by'urukozasoni kuko ni sosiyete nyine turimo ariko ntekereza ko twebwe urubyiruko ureba ahangaha cyangwa se n'abandi twasize inyuma ntabwo ariko twebwe ni muri itara twebwe turi itara rimurikira abandi kandi twiyemeje gukorera igihugu cyacu nta kujenjeka nakubwiye ko cyuri inyana nakubwiye ko ubundi
kuminuza ubundi hari byo minuza mu kavuga ati nyengiye kwiga amategeko nya minuza ariko n'imibanire y'abantu n'abandi ngiye ko ari iruhande mu yizi ko mu n'abantu abantu kubandi wowe ureba ko urubyiruko rufashe initiative ngingi mufite ruga nuko nuko muri vacances yaryo muga cyane amatara yanyu hirya no hino mukavuga ati ariko reka dushake hirya no hino uje abaturage bashobora kubaho bakaba neza kandi bakagira icyo bageraho mbona mutamufashe leta cyane rwose kandi natwe niyo ntego yacu kubera ko urwanda Kagame ni ukunda kuvuga ngo urubyiruko ni imbaraga z'igihugu niko ku isi yose rumeze ubundi urubyiruko ziba ari imbaraga zubaka zikanasinya kandi yego twebwe rero twiyemeje kuba urubyiruko tuba imbaraga z'igihugu kandi ziyemeje kubaka ari nayo mpamvu dukora ibikorwa nk'ibyo ngibyo bitandukanye binyuze muri Dusafa Association iduhuza twese kugira ngo duteze imbere aho dukomoka saho ngaho gusa ndetse n'igihugu muri rusange ni ukuvuga ngo mufite komite turagiye kuri vice president hirya hariya mufite komite komite yanyu yubatse gute kugeza ubu ngubu yego dufite komite ya ihagarariye izindi ubwo ndavuga ngo ni komite igizwe na president ari we mwabonye Gentil yego tugiye vice president Savien njyewe ndi general secretary ngo mu kinyarwanda ari gute ngo ni umunyamabanga mukuru yego hakaza noneho n'umubitsi kubera ko turasosiyasiyo twakubwiye ko dukora ibikorwa bitandukanye turabika rero tugira amafaranga dukusanya kugira ngo ayo mafaranga nka komite nkuru izabashe no gutera inkunga komite ntoya zo mu turere nibategura nk'igikorwa runaka nk'abari benda b'Inyagatare nibabwira ati dufite igikorwa dushaka gukorera Nyagatare urumvana nka komite nkuru natwe amafaranga tuba dufite dushobora kubongereraho kugira ngo igikorwa cyabo kizagende neza Vice President tumujyeho hirya hari ya Savier nuko uvuga ngo muri hari iruhande ibutare kuri Astrida niko tuyita buriye ese hariya ko aba bantu babyaye imburagihe urabona ko ari ukaminuza iri ngiye munakoze kiriya gikorwa twavuze dutonye na kaminuza y'Iyerika ariko bigisha amategeko ariko abaturage baho n'ubundi usanga n'ubundi amategeko ntayo bazi kandi baturanye n'abantu bafite ubwenge kaminuza muturanye mwebwe n'iki muyimarira n'abantu muturanye aho ngaho zaratura aho ngaho mamarira iki ya murakoze cyane ntekereza ko abantu baturanye na kaminuza ari ibutare bungutse byinshi cyane biturutse mu bikorwa by'urubyiruko kuko nkuko umuyobozi yabivuze tugira ibikorwa bitandukanye harimo ibyo dukoresha imbaraga ndetse n'ibyo dukoresha ibitekerezo aho dutegura ibiganiro bitandukanye byo kujya kuganira n'abaturage niba hari abana babyariye iwabo tukajya kuganira nabo tubereka ko hakiri icyizere cy'ubuzima ndetse n'abandi basigaye nabo tubereka ububi bwo kubyara imburagihe cyane ko nk'abanyeshuri bari muri kaminuza hari ibitekerezo bitandukanye baba bafite byubaka muri urwo rwego ni handi duhuza imbaraga za mbaraga dufite twebwe tubasha kureba tukabona koko ke bya bitekerezo dufite bishobora kugira icyo bifasha tukagenda hariya buri ibutare Dusafu barayizi cyane abantu bo muri Dusafu barayizi cyane kuko dukora ibikorwa byinshi kandi bifasha abantu baturiye kaminuza ari nayo mpamvu tugenda tujya no hirya no hino kugira ngo naho bamenye ko burya rwa rubyiruko baba barohereje ku mashuri rufite icyo rumaze kandi rufite icyo rukora rufite n'icyo rutekerereza aba barasigaye mu rugo batabashije kugira amahirwe yo gukomeza kwiga ubundi iyo wavuye iwanyu ntangira nabuye watu kera ngo baranabatanze batanze ubwo banyumva gusa kamera kuri televiziyo muri aragashize urya n'ijya damu atari kandi uhatari wenda bugarukira ahangaha gusa nagira hanze nkaba rubibi nk'abandi mwibwiye muvuye ku ishuri bwa Dusafu mwisiga ku ishuri cyangwa murayigenda mukavuga ati dufite itoroshi tugenda tumurika yacanga mu baturage ntekereza ko birasobanutse cyane kuko Dusafu ntabwo twayisize kuri kaminuza n'ubu ahangaha kuri BTN naho yahageze n'ubu turi kubigaragaza wenda abadukurikiye bari kubibona bari kubasha gusobanukirwa Dusafu n'urubyiruko nyine twiyemeje gukora ariko duhereye aho dutuye aho dutuye rero niho tugomba kubera itara n'abafite ibibazo tukaba twabafasha abafite ibibazo cy'imyumvire wenda ku byerekeranye n'amategeko n'ubwo ari nayo twiga n'abiga ekonomi wenda abandi biga ibindi bitandukanye abo bose bagafasha aho batuye kugira ngo abaturage babashe kugira icyo bamenya kandi iyo Dusafu iyo umwihariko wayo nuko iyo tugiye dusobanura ko turi abanyeshuri nyine baturutse muri kaminuza bakora ibikorwa bahereye mu turere twacu ntekereza ko nk'abameya iyo dukoze igikorwa runaka mu karere runaka
abameya wako karere arabimenya ndetse akaba rimwe na rimwe aza tukaba turi kumwe muri ibyo bikorwa abaturage bakabibona bagasobanukirwa neza nibyo dukora kabisa president umaze kuzenguruka igihugu urumva umaze kuzenguruka kuko ndemere bitaryo mwambiye 2008 yego urumva umaze kuzenguruka mufite na experience umaze kuzenguruka uturere tungana iki musansibiriza dusafu yanyu dusafu rero yakoze ibikorwa byinshi no mu gihe cyacu taraza mbere igihe cyacu uba mwageze ikirenge mu cyabakuru banyu yego ubundi uriya meya uriya wa Gisagara Rutaburi Ngogajerome ari mu bafunze dusafu icyo gihe akiga muri kaminuza y'u Rwanda so urumva ibikorwa byinshi nawe arabizi urumva igihe cyose yaba yaragiye tangira ibikorwa bagiye bakorana byinshi gusa n'ubu turacyakomeje nuko twari twahuye n'imbogamizi ya covid nyuma ho gato nka 2019 ibikorwa byabo bisa nkaho bisinziriye bitewe n'ibihe twari turimo ariko ubu ngubu rwose gahunda ni ukuzenguruka igihugu hasi hejuru nkuko mugenzi wanjye yabivuze muri kaminuza harimo urubyiruko rw'ingeri zitandukanye kandi babizi ibintu bifitiye akamaro abaturage dufitemo abaganga dufitemo abanyamategeko dufitemo abo bantu bazi ibyo kwekonomiza imitungo dufitemo abantu bashobora kuba bazi ibintu bya entrepreneur dushobora gufata abo bantu bize ubuganga tukabajyana aho hantu hari ikibazo cy'abantu babyara inda zitategwa abo bantu batagaburira abana ibijyanye n'imirire myiza bakabahugura ndabihamya ntashidikanya neza buriya ikintu urubyiruko rukoze rujya kubwira urubyiruko bagenzi babo barabumva cyane kurenza uko twafata abagabo tukabajyana ibintu by'ibisaza nkanjye bikagenda so urumva rero dufite umusanzu turasaba nuko abantu batwumva cyane ndetse bakanadushyigikira kuko niryo pfundo ry'iterambere nimba twumva yuko ejo n'ejo bundi ari twe abayobozi b'igihugu ni cyiza ni training reka tubifashe nk'aho turi kwitraining turi mu muritoza turi kwitoza ibyo tuzaba turimo ejo hazaza uyu mwana aragira ati ngende mu Bugesera ari kubwira abantu niba baba batandemeye numva bafite umutima mwiza ngo muze kumuremera bafite agashinga ari gutegura ngo muze kumuremera rero sinzi abanyeshuri icyo baraza kuremera yuri nyana baraza kumuremera iki kereka no kumubwira akitegura isabato wenda Cyurinya hari abana b'abakobwa babyaye babyara imburagihe ariko uyu muntu ntabwo abyara imburagihe ahubwo abariyandaritse burya igihe kiba cyageze cyo kubyara kuko sinjya numva imburagihe imburagihe ni ibintu nyine bikubaho utabitekereje utagize gute ariko nta muntu ujya gusambana atazi ko harimo ingaruka vuba gusambana haba harimo sida haba harimo ibintu byinshi bitandukanye indwara z'uburaga za mwanda ibintu nk'imigire iyo bita gusambana nyine akajagari ni iby'akajagari ubundi abana b'urubyiruko b'abakobwa ubona ari impamvu kibishora mu mibonano mpuzabitsina ni ukudasobanukirwa ni ukutagana n'ababyeyi ni amaraha ubona biterwa n'icyo ubundi biratandukanye cyane hari abakiri batoya usanga wenda bataraganirijwe n'ababyeyi babo rimwe na rimwe ugasanga babyishoyemo badasobanukiwe wenda n'ingaruka ikindi kintu gishobora gutuma nanone bibaho ni uko hari abagiriraha akifuza ibyo ababyeyi be batabashije kumuha igihe rero abonye ubasha kubimuha usanga nyine ahita agenda bikarangira yishoye mu busambanyi hari n'abandi nabo babikora ugasanga nyine byabaye nk'umuco wabo byabaye ni ruwaziri reka twumve uyu muntu BTN alo alo mwaramutse neza turakwakiriye kuri BTN yego ni Kabarore harya iburasirazuba aho ngaho yego ikintu twabatatse mwaza apfuye mufite ibibazo cyangwa aho Kabarore none se nta polisi mugira aho ngaho nari mbwi ifata ayo mabandi nibura tuzabasura byanga bikunda kuko ni mwebwe dukorera kabisa nta kibazo yakoze cyane aba ni abakunzi ba BTN TV ko iyo uhamagaye urya turakwakira tukakwakira nk'umuntu kabisa wisanga mu rugo ngaha kuko ibibazo by'abaturage ni twebwe byanga bikunda Cyurinya iyo mugiye wenda mugiye nko guha bari abantu amatungo ni iki mubigisha kugira ngo batazasubira burya bajyaga bavuga ngo indasubira n'inda y'inda ariko zisigaye zisubira umuntu akabyara na gatatu na kane ni mubigisha iki mubigisha kwikingira mubigisha kuguhakana ati rwose
muna gukora ku mabere wakuzavuga ati wapi wapi bigenda gute nka dusaba muri dusafu rero ntago dutanga ayo matungo gusa ngo twigendere ahubwo twigisha abantu tukabigisha uburyo kibwo kwirinda kugira ngo nyine ubutaha bitazasubira niba hari wari ufite ubujiji wenda kuri icyo ngicyo cyo kuba adasobanukiwe ingaruka yahuriramo nazo abasha kumenya ingaruka yahura nazo noneho ubutaha ntazasubira niba tumwigishije se gukora imibonano mpuzabitsina utagejeje igihe cyangwa se utikingiye bitera indwara bigira gutya na gutya akabisobanukirwa ubutaha ntagasubira noneho n'abandi babikoze basa nk'aho banakuze babizi ari iraha niba ari byo yarakurikiye atarafite iyo tumuhaye nk'iryo tungo rimufasha kwiteza imbere kugira ngo ubutaha naba afite nawe ubushobozi bwo kwigurira cya kintu yararikiraga ntazongere kukirarikira noneho ubwo birangire nyine yiteje imbere nawe nibyo ngibyo rero dukora perezida iyo mugenda wenda mu karere ka Gasabo z'umuntu twavuganye mu karere ka Gasabo arambwira ngo sinzi uwo ari muri mwe bwahari ko mushobora kuba mwaravuganye n'imba na meya wa karere ka Gasabo sinzi uwo ari twavuganye ese iyo murebye uturere uburyo ki harimo abakobwa benda batebe ndazindaro kuko mwebwe mujya kuri filiki mukagana n'abayobozi mubona akarere kari ku isonga rataye mu ibyo bikorwa byo kwiyandarika murakoze cyane iyo turi kugenda genda tubona ibintu byinshi biba bitandukanye aho twa twahereje none twa twabonye agatare aho hantu hasaga nk'aho hateje ikibazo cyane muri uriya murenge wa Rwimiyaga turanyaruka tujyayo ariko nina ha the same buriya nuko impamvu bavuga atenda ngo uko nuko hano ariko ari byo tuba tubona buri munsi hari ahandi ibintu biba bica bigacika so nuko ngo rero tugeze nk'aho hantu ntago navuga aka kari akanaka niko biri kuko hose ahenshi usanga biri gusa aho bijya hejuru ukabona byamenyekanye cyane nuko ariho tuba twumvishe cyangwa abantu babashyize mu majwi cyane ariko ibyo byose birekomo n'ahantu hose ahubwo gisabwa ni iki ubukangurambaga no guhugura abo bantu ubukangurambaga no guhugura abantu muri kaminuza hari abantu bamenuje benshi tugeze hirya hariyo kuri uriya musore hirya hariyo abantu ari igihe baminuza bakaminuza no mu businzi urabona ati inzoga zamaze abantu zibararika kabisa ese mu bukangurambaga bw'abantu mu businzi kuko twakoze ikiganiro ngaho tubwira ko ikintu cyitwa ubusinzi ubusambanyi hano mu Rwanda wagira ngo kirasakiranya akanya ku kanya hari abantu b'abagabo bangana nanjye agafata nka cyuri nyana akavuga ati giye gusambana agafata umwana byanga ngo ati twigine twi gusambana uwo mwana akubona nta kibazo afite mwebwe iwanyu hari muri kaminuza iyo mubonye abantu bitwara gutyo wenda muri sosiyete iwanyu aho ngaho mubigisha gute mubahana gute bigenda bite ubundi reka nkubwire muri kaminuza ubuzima buri hano hanze naho burimo nibwo burimo n'ubundi zirimo ayo mabanda arimo abasinzi barimo abasinzi barimo ariko nabo banyabwenge barimo kabisa bura rero ikisigaye buriya ni ukuganza ese abo bari motivated bafite motivation yo gukora ibyiza bazaganza abandi bakora ibibi ni ukuvuga ngo hariya ntihandi tugera ugasanga buri wese arabaho ubuzima bwe nta buzima bwa diregiteri nta buzima bwa mwarimu uzaza ngo akubwira ngo caha uri mukuru icyo gihe rero iyo ugezeho kamera ikanga ntabwo warenganya ahubwo twebwe dukore ibyo tugomba gukora tuganza ba bantu bafite iyo myitwarire itari myiza Xavier ibyo ari byo byose hari ibintu byitwa kwigisha kwigisha abantu mu buryo bw'umwuka kwigisha abantu mu buryo bw'ibitekerezo wowe ubona nk'ibiyobyabwenge wenda uyu nguyu yavuze ati sosiyete tubanamo hano hano hanze ahangaha n'iwacu muri kaminuza irahari ubona aba bakoresha ibiyobyabwenge cyane muri kaminuza wenda ari abantu bameze bate ukurikije uburyo ubabona murakoze uko mbona urubyiruko ruri muri kaminuza hari igihe abenshi baza muri kaminuza n'ibyo biyobyabwenge batabinywa ariko kubera abo bahasanze n'ikigare ugasanga bagiye muri bya biyobyabwenge hari ingero nyinshi zifatika abantu baba bafite ariko akenshi abantu bajya muri izo gahunda zo kunywa ibiyobyabwenge ni ba bantu usanga n'ubundi bataranakuriye no mu buzima bubi ugereranyije kuko twese tugera muri kaminuza tuvuye ahantu hatandukanye ugasanga ahubwo ni wa mwana ushobora no kugira icyo akenera akakibona mu buryo bworoshye ariko ugasanga niwe unywa ibiyobyabwenge ukibaza nyine impamvu zabyo ariko n'ubundi ukabiburira ibisubizo rimwe na rimwe tugatekereza ko ari umurengwe ubibatera kubera ko we araza gukenera ibyo biyobyabwenge kuko afite amafaranga abibone
ugasanga rero ni ikibazo gikomeye mu rubyiruko ruri muri kaminuza hahandi utazajya kwigisha umuntu arakubwira ngo nanjye ndi umunyabwenge mfite ubwenge ibyo nkora ndabizi ari byo perezida yavuze icyo twe dukora abaharanira gukora ibyiza duhanira gukora ibishoboka byose kugira ngo byibura ryatara twe dushaka kumurikisha ritaza kuzimywa na babandi bakora ibikorwa bitari byiza cyurinya ziko nkuzi muri secondaire nubundi no muri kaminuza kwa muje kuvugana twamenyenye nubundi uri mu bikorwa by'indashyikirwa ku kigo wigagaho nubundi cyeka ko aratunye bangaba bakuba mwicanga ari umukobwa muri mwe ntawe narinzi uyu mukobwa muziyiga muri harya ni secondaire aga nahe wigaga mu majyaruguru ni kigo kitazwe cyane ariko gitsindisha cyane kuko icyo gihe twari kwaje nk'abanyamakuru mbona ari wowe usobanutse uri umwana ukuvuga ati rwose twibwi turasenga Imana cyane gutya ese ariya muri kaminuza abakobwa mwicarana uruta cyangwa bakuruta ugerageza kubaha iyihe message ibyo ari byo byose iyo hari umukobwa mugenzi wanjye ufite imico itari myiza nubwo ntavuga ngiye wabona inkuru ibyiza bishobora kumubera icyigisho no kubona biragoye kubabwira bariya kubera ko usanga n'abantu bakuze nyine we yumva ko ari umuntu ukuze yumva ari umuntu ukuze nyine uzi buri kimwe cyose ibyo akora aba yabihisemo yajya ku misoto nta kintu mubwiye cyangwa imisoto iruhande ibintu byose birahari kuri kaminuza ni ahantu twigira ibintu byose nyine birahari ahubwo kubasha kuhaba ntubigiyemo kandi bihari nicyo cyiza rero iyo areba uri umukobwa ushaka kuba uri mu bikorwa byubaka igihugu mu gihe barimo arakora ibikorwa bimusenya nawe ubwe bimubera icyigisho iyo atize n'ubundi uwo ni wa wundi udashobora guhinduka nyine ariko dutekereza ko ibikorwa dukora iyo tugiye wenda se kubasobanurira ndetse iyo nano uyu ngo ni umushare yataburiya abagira ngo arebe ko nyine televiziyo ikomeje yego iyo bareba ibikorwa byiza dukora twebwe bakabona turimo dukora ibikorwa bifasha abaturage cyangwa se natwe bidufasha ubwacu rega buriya dukorera abaturage natwe tuba twikorera kuko abana babo ejo bundi natwe nitwe bazahindukira twashaje birumvikana rero abo rero natwe batwigiraho kandi ntekereza yuko n'ubu ngubu wenda abakurikiye barabireba kandi bumva ibyo dukora ntekereza ko nabo bakabaye baza ahubwo tukifatanya tugakora ibikorwa bizima byubaka igihugu aho kugira ngo dukore ibikorwa bidutandukanya gusa furera icyo nagira ngo mbasabe wenda ngiye mfite gurupe nakoze ejo bundi nararyamye mutima unjyamo ibintu bibiri bingiyemo gusa burya ari ukuntu bikujyamo atekereza atari kumaze igihe kirekire nkora kuri BTN bose ntabwo yigeze ambuza gutumira abantu bose ntigeze ambuza gufasha bose nta kintu yigeze ambuza kuko izi mikoro nitugera no mu ijuru Imana izatuza ariko kuko wicaye kuri mikoro wamariye icyo abantu kuko twe turuta abapasiteri benshi turuta abashehe benshi turusha abapadiri benshi kuko ngembara amasaha atatu kuri iyi mikoro cyangwa abiri buri gitondo dimanshi saa munani saa sita kugeza saa munani kayimara ahandi nk'ayo ngayo byanga bikora rero tugera mu ijoro ari iby'Imana izatubaze ikavuga ati ariko mikoro wicaye wa kijiji amatiku wagiye ibiki n'ibiki wagiye ibiki n'ibiki musanga izi mbuga nkoranyambaga wenda cyangwa iyi dusafu yanyu idashobora guterwa igihugu ikakijyana ikakigeza ahantu heza mushyize hamwe niyo ntego ahubwo ntekereza ko ari niwo mugambi iyo dukora ibikorwa nk'ibyo ngibyo hari aho dukura abaturage bakazamuka wenda urwego yari ariho uyu munsi ntaba ari abazaba ariho ejo rero birumvikana ko niyo ni ukuvuga ngo dufite imbuga nkoranyambaga tubanaho n'abantu benshi batandukanye ngiye kuri status yanjye navuze ati ngewe inshuti nagize mbi ngiye kuzisezerera uyu mwaka urumva hari groupe tubamo aho ngaho zivuga ngo muvuga ibintu byo kuryoshya kuzajya kubyina ku Gisenyi kuzajya kwa ibintu nk'ibyo ngibyo ariko nyine naratekereje mfite groupe n'abantu banayihimbye aha ngaha twicaye kuri izi mikoro na Latifa wicara hirya aha tubwira ati ariko rero dufite igihe cyo gufasha abantu ariko ntacyo turi gukoresha mwebwe objective mufite kuko urwo rubuga mfite aha ngaha kugeza ubu ngubu rumaze kugeraho abantu 60 bashaka gufasha abantu bafungiye mu magereza atandukanye abantu babaye baduhamagara no kuri BTN TV tubwira ati ariko rero hari umuntu urwariye i Kanombe ariko yasize abana mu nzu y'ubukode abana bari gushaka gusurwa nk'abandi muri biriya ati mwishyuza rage nimufate abana mujyane n'undi ari mu bitaro hirya yongeye kugira ngo aze kuzanza mu kazi ko abana bari kubirukana n'ibintu bitoroshye mubona urubyiruko dushyize hamwe ko arimo imbaraga z'igihugu aba bantu birirwa basabiriza neza ubundi twakoze ikiganiro aha ngaha turavuga ati ariko ni gute umuntu amenya ibiryo agafata hoteli dufite amahoteli hano mu mujyi wa Kigali
bo ngiye mari kugira amafunguro ibitekerezo uko ndabaruta mwese yego n'abategetsi benshi arabo nigishije abenshi ndabaruta rero urumva n'uvuga ngo mwebwe batatu muri hano mubaye umucyo umurikira igihugu igihugu cy'aba paradiso ko ngiye ko cyurinyana giye kwigisha abantu bahavuka Sabia akajya mu nyabitikiri ngabura hadu yo Sabia ni mu nyabitikiri kandi bagenda mu bwato urumva uyu musore akagenda akajya akavuga ati ariko reka dufate itara ducane twe kwitwikiriza indonga rwa rubyiruko turufate ya mafaranga bajyana kuyowa ngo bagiye kujyana abantu kuyowa kika ko mwebwe mwayagaruka kuko abantu bajya kuyowa kubera ko bajya kuyowa kubera kudasobanukirwa kika ko mwakurikiranye makuru mwabonye inzoga zica abantu cyane ariko dufite abantu b'abanyabwenge bakora muri kira kigo bagombye gupima zira nzoga bagasanga ko zituje ubuziranenge bakavuga ati ariko hafi imwungire gukoresha izi nzoga mwebwe turi kubajyana muri kaminuza kugira ngo mwige muzi mukora ako kazi ese ntabwo uzazura umunyamategeko karya ruswa kugira ngo iki gihugu cyacu ko dufite abacamanza benshi bagoreka imanza bamara kuzigoreka bakagenda bakabigurufanya uwatsindwaga akaba ari utsinda ni impano ndi kubaho ese wowe aho ngaho iwanyu nyungi y'umunyabitekere ba bantu bahinga mu nduza aho ngaho hafi n'ikivu leta yimwe kuri metero 60 winda nyije nababwa ati mwebwe ni muvaho ngaho wowe uzagenda ukeje kimwe nuko utinyamira ntumubwire mubwire ati ariko aba bantu bari kuri metero 60 ukabajyana mu ntumbe hirya bazata kuko abantu bagiye benshi barapfuye uzatinyuka kugira gitifu cyangwa meni mubwire ati ariko wowe ibintu ukora ntabwo ari byo urimo urahungabanya uburenganzira bw'umwana cyangwa umuntu Ninjiye mu kigana ngandi kuvuga uburyo ki ufata umuntu ukamukubita isina utamubwiye niyo mpamvu twaje kwicara nka kugira ngo tuganire nka dusaba kuko niyo mwajya ngaho buriya mwabari gufata n'impano twabiga itangazamakuru ngaho ibutari arabya biga ibiki mwiga ibintu bitandukanye aho ngaho ese umunyamakuru uri kwiga itangazamakuru ngaho ntazaza bakamubwira ati ariko dufite ibintu 15 anga genda ukora kinkuru ikundi cye ryanga kiga ngo nka dusaba muri ijisho rya leta kigaho nka dusa muri aba ambasada Xavier wakugera nkari iwanyu wenda bimuye abantu ku kivu abonye hari n'imyaka myinshi imbere kwangiye gushingira umukecuru wanjye na papa wakuri iki ariya nka dusa muri dusa ya murakoze buriya rimwe na rimwe tuba tukuna kuvuga ko n'abantu imyumvire nayo y'abantu bo mu cyaro reka bari yo mvugo nkoresha iragorana nayo rimwe nari musanga n'abayobozi nabo bahari hari giye bahajya nabo gasanga imyumvire yabo nayo yabaye yisanishije ni yabo bayobora impamvu biba bisaba ubukangurambaga rimwe na rimwe bukeneye n'izindi mbaraga zo ku ruhande kuko ushobora kugenda uri umwana muto cyangwa se ukiri muto ukavuga ati se akagaho nkuko kwa runaka karatubwira iki karaza kutwigisha iki yego niyo mpamvu rero haba hakenewe na nkuko tubyifuza cyane cyane muri dusafu twebwe dukorana n'ubuyobozi nyine bw'inzego zibanze cyane cyane ku karere niyo mpamvu buri gihe duhora twegera abameya kugira ngo badufashe niba tugiye no gukora ubukangurambaga aho ngaho tuvuka byibura tugende akarere kabizi tugende ku murenge babizi niba tugiye kwigisha abaturage tugende ariko ayo makuru azwi neza ko tugiye bivuze ngo rero niba tugiye kwigisha abaturage ko izo metero wenda leta yasabye ko zigomba gusigwa hafi y'amazi ariko zikabyazwa umusaruro tuvuga wenda niba izo metero ziba zasizwe hari icyo ziba zigamije ni ukurengera ibidukikije ese ibidukikije wa muturage uri munyabitekeri arumva umumaro wabyo ari uwe bivuze ngo urakenera kumwigisha ariko nawe umwigishe ibyo uzi niyo mpamvu rero tuba dukeneye gukorana cyane n'ubwo buyobozi kugira ngo natwe budufashe kwa gushyira mu bikorwa izo gahunda nk'uko mwabivuze nsubiye inyuma ho gato mwegeze mubaza ku buyobozi bwa dusafu uburyo bwubatse tugira executive committee nkuko turi hano ari president vice president na secretary tugira n'umubitsi tugira n'inzego z'aba mayor n'aba guverineri bagenda tugenda dufatanya uko dusafu imeze nkayo ihagarariye igihugu muri kaminuza turi hariya kugira ngo twebwe tureberere baba baturage bacu twasize mu cyaro
twabafasha iki niba duhuye nk'abanyeshuri baturuka Inyamasheke cyangwa se baturuka mu Nyabitekeri ese ni iki kiri twakora nk'abanyeshuri bageze muri kaminuza twabashije kubona twakwigira ku bandi cyafasha babakecuru bacu bari mu cyaro tukavuga tuti tujya tugira ikibazo cy'abakecuru badafite mituweli bakarembera mu rugo tugateranya niba ari 500 asagutse kuri buruse tukayateranya tukishyura byibura n'abakecuru babiri mituweli nuko dusafi igenda ikora muri bwa bushobozi buke tubona ya mafaranga muduha tukajyana ku ishuri burya bya bitekerezo twabwiye dufite twe ntabwo tuyajyana mu kabari ahubwo dutekereza na wa wundi wasigaye udafite icyo kwifashisha murakoze urabona impamvu nibanze kuri sabiye cyane hari ya mberuka ejo wundi ahantu bita mu Nyabitekeri bo navuganye na Meya Mukamasabo ko hari abayobozi ngiye buriya sinzi ukuntu nteye n'abaturage bamagara ngaha muri tayimaza mu kigana atari kwa munyamakuru uzakora ibara ntabara nzakora ngira inkotanyi kandi inkotanyi rukuri burya yo yari ibinyuma nakubwira ati ndi ibinyuma ariko yari ukuri wa buri media kireka ari gukoronga wenda ibyo utakoze n'umva ngo bafite ubwato bwambutse abantu aho ngaho buzunga abaturage uyu warabizi sabi n'umva kugira wambuke nimba ari sengisa ni sengisa arero turi ni igihumbi uvuga ngo aho ngaho mwembe babwiye kugira ngo muzakore nibura muzajye musura Nyamasheke muyiganirize muyiga kuko ngenda umunyamakuru ndi kubatungira itoshye noneho aho ngaho umuturage waho ngaho ntashobora gukora inoti ya 500 yarengeje ku munsi kandi azakenera serivisi ku karere ka Nyamasheke yambuke n'ubwato ubwato baramuke inoti y'igihugu nagere Nyamasheke avuge atariko rero ugomba kujya kwivuriza ikibogora afate bisi ni 500 ngo ni cyatanu urumva ubwo nimba ari buze kwishyura amafaranga 3000 akorera ni isoko riri bajya guhahiramo niho kwa muganga hari niho bya bindi byose biri none wa muturage uturukana uzanye mirundi yongiye azabaho gute aho rero niho dusaba ngo mugomba kugenda mu karamo kavuga ariko hari ikibazo meya hari ikibazo kimeze gutya na gutya aba baturage n'ubyo kuri babona amafaranga atuma bambuka uvuga ngo reba ubwo bwato bwa nkanga bukagera nko kuri yerika yego kwishyura sense nta giciro cyarubagiye hari nta muri nk'abanyeshuri aho ni mwabonye mukajya gutunga itoroshi mukagana n'akarere ubwo atari ko abaturage batubwiye gutya na gutya meya natwe turabayobozi b'ejo hazaza kandi mwebwe ni muyobora nabi tuzaza tujya mu kimbo cyane kwe tujye kuvunika kandi mutagombye kuvunika ntabwo ni mutegura hakiri kare kuko mwebwe muracyarabana ariko ndabaruta nyine muraba hari n'aba minisitiri nyamwe ngo nabana kuko narabigishije ndabaruta urumva aho rero niba ureba ugasanga ukavuga ati twebwe turi kugenda dusaza twebwe byanga bikunda imyaka yacu n'isubira inyuma ntabwo tuba abana turagenda dusaza ntabwo bacyura inyana tuzabasigira abanyamategeko bayo basabiye tuzabasigira inkiko zimeze gute tuzabasigira inkiko zamuzwe na za ruswa noneho kugira mujye gukora akazi muzajya gutegura imitego y'aba bandi basize bageze gute bateze ya yindi bambura icyo avuga umuhungu wanjye avuga bambura icyo akunda kuvuga ati nyakubahwa perezida wa repubulika burya akazi tukica twabanje gutegura imitego tuba twatezwe n'abagenzi bacu urumva bayabaye open mwebwe ndadusafi iyo mubonye ibibazo nk'ibyo nibura mugira bame yazi inama mugira abagi tifu imirenge inama mukora iki kugira ngo sosiyete dusiga ahangaha ku isi ya rurema kuko namwe nubwo muri abana mufite abo muruta muzagenda mugenda mufite abo muruta nuko isi iteye urangiye warigenda ari umwana uyu nguyu atari yavuka kuko nyina twariganye mubyara wanjye uyu nguyu urumva uyu ni umwana wanjye n'umuhungu wanjye urumva hari nta nanzi warunze ntabwo nzi namumenye kuko muzanyanga ariko uyu ni umwana mubyara wanjye nawe nkuzi ku ishuri uyu niwe mbonye bwa mbere ese iyo mubonye ikibazo kimeze gutyo muri dusave kuko mwebwe hari abandi mwasimbuye abanyeshuri bayitangiye hari sapoti muha ubuyobozi mukayibwira ati ariko bikwiye kugenda gutya kugira ngo twebwe mutazadusigira imitwaro y'imirimo yanyu perezida urakoze cyane mbere na mbere ikintu tuba tugomba kumenya n'abari abayobozi ikintu baba bagomba kumenya bari hariya kubera abaturage ntabwo bari hariya kubera ubwabo ni ukuvuga ngo unyibukije ahantu ejo hari ahantu nagiye hatangirwa public service ukajya kumva
umuturage arajeje kwaka serivisi ngo kwinjiramo ngo nukumbaze kwipimisha kwipimisha turabizi na amafaranga 5000 hari aho uje ushobora kwinjira ukagerayo na serivisi ntuyitanga ejo uzakenera kugaruka uzakenera kongera kwipimisha ese amafaranga azava he ese nimba ubona ko kuko bikenewe kuko ari public service kuki utafata iyo serivisi ukayishyiraho ngo uje kuyaka akabanza bakamupima kuki utabitekereza muri uko ni bihe bimeze aho nejo nagiye yo nange mbona bigenze gutya ariko ntabwo wabishimye kamene kandi ako nabwo nabivuze bahita bavuga ati abantu bakinjiye inkingo zose babe binjire ibyo wabivuga bikumvika ariko kuba ngo ugashyiraho akantu ati umuntu utarisuzumishije tubize uruke na amasaha 73 bikaba birarangiye ushobora kugeraho bikanga ejo ukaza ukongera ugasaba kongera kwisuzumisha ngo kantu bajye bagatekerezaho barebe n'abaturage bakorera n'amafaranga kandi n'abaturage n'amafaranga menshi baba bafite kandi niyo baba bayafite ugomba kwiranja nayo kuko ni public service tugomba kubitandukanya ibyo bintu n'ibindi bintu umuntu ashobora kujya gushakamo ari kwinezeza so icyo dukora rero hagati aho ngaho mugiye wenda tubonye hari umuyobozi uri kutwara ibintu ko bitagomba kugenda uramwa approaching ukamubwira abenshi dutinya abayobozi nicyo kintu ubundi abantu babazira ugatinya kubwira umuyobozi amakosa kandi numubwira amakosa kandi hari n'abayobozi banga kumva amakosa yabo kandi wa mugani nyakubaha perezida wa Repubulika niwe ugiye avuga ati dukwiye kwigenya numva umuntu ari kukubwira nyine negative side zawe effect jya uzumva cyane kuruta umuntu waza kubwira ibintu waza sigiriza sigiriza uwo muntu akubwira ibibi byawe akariho hera ukosora kugira ngo ejo bigende neza so ndumva rero ikintu abayobozi bakwiye kumva abaturage cyangwa bababwira ibitagenda neza kugira ngo babashe kubikosora nibagendaho bakaremera gusa ejo bazavaho birangire kuko nitwe tubaha imbaraga ndahera kuri zino nzego z'ibanze kugera ku buyobozi bw'akarere hejuru haba amatora kugira ngo tubatore tubatize imbaraga kugira ngo bagende baduhagararire ntabwo baba bagiye kubwaba bagiye kubw'abaturage so rero nkumva ko bakwiye kuzajya bumva abaturage urakoze cyane Visi Perezida w'ubyumva gute ya no nkomereje ku byo mugenzi wanjye yaravuze uriya iyo uri umuyobozi ntabwo uba uri bosi ahubwo uba uri umukozi wabo uyobora kuko uba uriho kubera ko bahari badahari ntabwo wabona ibyo uyobora ni hahandi rero umuturage ugomba kumwumva cyane ukumva icyo akeneye hanyuma muri bya bindi akeneye nk'umuyobozi umureberera ukareba icy'ingenzi cyane gishobora kumugirira umumaro niyo mpamvu mu gutora ubuyobozi harebwa na wa ko wa wundi bagiye gushyira mu nshingano koko ashoboye akareba si umuntu koko ugiye kujya mu nshingano arazishoboye ikibazo kijya kibaho nuko usanga dutengushywe n'abayobozi kandi twarabonaga mu icyizere kuko kugira ngo ushyirwe hari uri umuyobozi ntabwo ubaye umutegetsi ititire yo kuba uri umuyobozi nuko uba ugomba kuyobora umuntu mu murongo muzima atari ukumutegeka ngo ukore iki ngiki ntekereza ko rero abayobozi bacu baba bakwiye kumva inshingano bafite ko ari yo kuba ari abayobozi kuruta kuba abategetsi cyane bakayobora abaturage mu murongo muzima kuruta kuba abategetsi ese umuntu mu mudugudu ashobora kwangisha abaturage ubutegetsi cyane gute birashoboka urugero dufashe nk'abayobozi b'umudugudu bw'ubwabo hari abayobozi usanga barya ruswa bahoze babavuga ejo bundi kigese bitemye ngira ngo mwarahageze usanga rero niba umuyobozi mu byo akora atari inyangamugayo ahubwo ugasanga kugira ngo agire serivisi aho umuturage nuko nyine abanza kumusaba amafaranga abaturage batekereza ko abayobozi bose ari gutyo bameze ugasanga nyine banza ubuyobozi bitewe n'uwo muyobozi birumvikana rero ko abayobozi wenda hari n'abadukurikiye bakwiriye guhinduka nyine niba waremeye izo nshingano zo kuba umuyobozi ugakora nyine inshingano wemeye ukaba umuyobozi nyine ugafasha abaturage kuko nicyo baremewe waratorewe ni ukuvuga ngo umuyobozi ashobora gushyira bariyeri mu nzira abaturage bakanga ubuyobozi nta nubwo ari byo numva niba umuyobozi w'umudugudu yabaye ikibazo birava ku muyobozi w'umudugudu yumve ko ubwo n'uw'akagari nawe ariko bimeze akomeze yumve ko inzego zose ariko zikora nyamara kandi ntabwo ariko bimeze njye nigize nkunda kugira ibitekerezo bitandukanye n'iby'abandi sinzi ukuntu nteye buriya kuva kera ndi umwana
na mama rije ambira ngo pfukama ngo asimpfukama ntabwo mpfukama kuko namakosa mfite eh ara kana kabimenyera gute niko nteye bo niyo ninzu umuntu avuga ati nakuninze ngiye wari muri gizera ry'amafaranga ya karere kamwe n'umuntu mu gihe wa Kigali n'uno bambwiye ngo aya mafaranga yahe bari abantu nabanyamakuru agomba kuyaha ndiye yaba abikora rimwe kabiri gatatu ngiye mureba n'amaso yanjye ngumva n'amatwi yanjye ntaje mpari nka muri nyambira meya ariko uzi kutunze igisambo gutyo turi kumwe nawe gutyo uzi kutunze igisambo ati umukozi wa y'amafaranga umwe burya ntaya du turi kumwe gutyo cyuri nyabyo ibintu babishobora numva ngomba kubishobora nako nahubwo nyine ntegetswe no kubishobora kubera ko nintaba niba nshaka kubitara by'abaturage nuko nyine ngomba gushirika ubwoba nkabwira abayobozi ikitagenda neza umuntu abagomba kukivuga kugira ngo uyu munsi nyine bidakomeza kuba bibi ko uyu munsi niba nshishetse umuyobozi arimo ararya ruswa ndacecetse ndamurebereye ejo biragira ingaruka usange none nta nubwo biri kugira ingaruka kuri abo ngabo gusa wenda abaturanyi banjye ahubwo birenge byere ku rwego nintamugira inama none ejo bizakomera ahubwo birangira agiye no muri gereza wenda banamwifatiye ku rundi ruhande ni ngombwa rero kubwira abayobozi nubwo usanga nyine benshi badakunda kumva amakosa yabo ariko birakwiriye ko umuyobozi niba bakubwiye ibitagenda neza ugomba kubihindura kuko bigufasha kumenya icyo ugomba gukosora ndetse ukamenya ibyo ugomba no gushyira mu bikorwa yes uvuga ngo twebwe impamvu twatumira ngaho ari kugira ngo mwumve sosiyete uburyo ibaye kuko ari mesaje y'abaturage babanditse ngaho nyinshi zitandukanye ngaho ntabwo tubaze ibintu dukwiye mu twacu gusa sosiyete ubwayo biri kubakurikira ivuga ati tubariza abo bantu ubonye umuntu wenda perezida ubonye umuntu wenda ni chairman wa RPF mu kagari runaka ararya ruswa kandi chairman uzukari umuntu ukomeye wundi iyo wiswe chairman ubona umuntu ukomeye wakora iki urakoze cyane ni chairman ku kagari cyangwa ku mudugudu hari chairman ku murenge hakaba na chairman ku karere nawe ni national nawe dufite n'umukuru w'igihugu none sibyo nuko ngo nge ntabwo natinya kukubwira amakosa yawe rwose nashobora kuza nkavuga ati meze gutya wakanga neza tukajya kuba ku nzego zisumbuye ntabwo ari we kamara rwose ngiye rwose nshobora kuza nkavuga ati wakoze nabi nimba udashakeneye guhindura tukaba twabijyana no ku nzego zisumbuye kuri wowe urumva rero ndabona ikiganiro cyacu kiri kubura iminota igera muri ine gusa perezida abwira abantu akurikiranye BTN TV objective ya dusafi murakoze cyane mbere na mbere ndabanza gushimira ubuyobozi bwa BTN TV bwabashe kudutumira hano kugira ngo dufatikane muri iki kiganiro objective ya mbere dufite ni umuturage ku isonga guteza imbere umuturage kubahugura kubafasha mu byo badashoboye gukora twe turi abana babo twarize turi ku ishuri turi guhugurwa bikomeye tugomba gufata ubwo bumenyi bwacu tukajya kubafasha tukabishyira mu bikorwa ibyo turi kwiga so icya mbere ni ugufasha abaturage ndetse no gufasha ubuyobozi bw'akarere kwesa imihigo baba barahize kuko ibikorwa byose ntabwo ari kuba bikenewe amafaranga nk'uko kugira ngo abana batwara amada ntabwo ari uko baba babuze amafaranga hari ababikora kandi bayafite abikora ku bw'umurengwe no ku bw'umurengwe ibyo byose ni ibintu bikeneye ubukangurambaga no kubanza kuganiza umuntu ibyo byose ntabwo bisaba amafaranga kandi twe dusafu ntabwo dusaba amafaranga igice nabwira ubuyobozi bw'akarere ubuyobozi bwa buri karere nk'umuyobozi utazesa imihigo bitewe n'uko yagize yabuze urubyiruko ibyo bazabimubaza umukuru w'igihugu azabimubaze kuko twe turahari natwa approachinga tuzabahereza ibyo bagomba gukora nicyo nabwira murakoze tsinda tsinda vice perezida nawe igira agakire gishwikiraho tugende dusezera ariko dusezera nk'intore nyine ya murakoze cyane nanjye ndabashimiye mu izina ry'umuryango mugari wa dusafu tubashimiye ko mwaduhaye umwanya kugira ngo tubwire abanyarwanda ndetse n'abanyeshuri bari muri kaminuza zitandukanye dusafu ntabwo ari y'ibutare gusa ahubwo ni urubyiruko rw'u Rwanda rwiga muri kaminuza turifuza ko n'ababandi bari hirya no hino mu zindi kaminuza baza tugafatanya tukesa imihigo tugafasha uturere twacu kwesa imihigo tukajya gufasha ababyeyi bacu twasize mu cyaro kwagura ibitekerezo byabo tukagira ibintu bizima dukora byubaka igihugu cyacu tsinda umukobwa wanjye
nawe ugira icyo ubwira abakobwa kandi n'abantu bakurikiranye nyine BTN TV dusezera kuko iminota yacu iri kugenda. By'umwihariko wenda hari abantu bakiri kwibaza ngo dusafu ni iki. Nk'uko twabasobanuye rero ni urubyiruko rw'abanyeshuri biga muri kaminuza ariko intego yabo ari ukubaka u Rwanda bahereye ku turere bakomoka. By'umwihariko rero nkatwe nka dusafu wenda reka ngira inama bagenzi banjye abakobwa turi mu kigero kimwe. Ndagira ngo muhindukire mumenye neza icyo dukwiriye gukora. Twe kuba ba bakobwa bamwe bavuga ngo ni kwa runaka babyaye aha barabyaye ahubwo tumenye ubwenge dukore ibikorwa byateze imbere igihugu cyacu kugira ngo twebwe ubwacu twiyangize. Kandi ubwo bushobozi dushakira kuri bariya bantu baturusha ubushobozi nyine ngo tugenda dukurikira aha ntekereza ko dukwiriye kubyihorera ahubwo tugatekereza ibyo twakora twebwe ubwacu byaduteza imbere kugira ngo n'ubutaha nyine tujye tubasha kubona ibyo dukeneye. Rero nka dusafu wenda hari abayobozi batureba natwe tugira inzego nk'izo mubona wenda z'ubuyobozi bwa leta tugira abameya tugira abandi n'abagitifu zubakitse ni gutyo bimeze. Abo rero bagitifu mukeneye kumenya abagitifu bandi nyine bakorera muri kaminuza kugira ngo rwa rubyiruko niba ubwegitifu njyewe mu rugo ni mu murenge wa Ndera niba umugitifu w'umurenge wa Ndera abwiye umugitifu w'undi umuhagarariye ariko ukorera muri kaminuza azazana abandi banyeshuri bo muri kaminuza bo mu murenge wa Ndera baze bagira igikorwa bakora hariya n'umuganda bashobora kuwukora kandi uwo muganda ukagirira inyungu abaturage n'abana mwasize bakagira icyo babigira cyane bakatwigiraho ndetse tukaba twakwifasha n'undi rubyiruko rutageze no muri kaminuza abona bo tugafatanya. Rero turahari mudukoreshe kandi intego ni ukubaka igihugu cyacu mudukoreshe twiteguye gukora kandi dukunze u Rwanda. Aha ndabashimiye rero cyane nabona iminota baduhaye igeze reka mbashimire mbabwira ngo kongozi kandi mbabwira ngo muzagira impundano nziza uzamunyamategeko mwiza uzamunyamategeko mwiza nyabitekereza muri nawe uzamunyamategeko mwiza windaye bari abasazi basimbure ariko mu basimbure noneho mu bwati twibwe dufite aho bagejeje reka tuzamure mugire ikirenge mu cy'umukuru w'igihugu nyakwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame kuko ni intore zirusha intambwe kandi ikora ibikorwa by'indashyikirwa. Reka rero gushimira ngewe nari Jonathan kuri BTN TV nkubwira ngo nakagarukeje mu kiganiro Morning Live tukubwira ko kubaka igihugu ntabwo bisaba imbaraga nyinshi ahubwo bisaba ibitekerezo gusa noneho bigasaba no gushyikirana n'abandi. Reka nshimire abari kubanga bw'ibyuma Jeff Niyonzima Muzungu dushimire wari kuri kamera ngaha imbere itwa Coga uriya mugabo itwa Coga ariko ziko yitwaza ku izina rye rindi. Reka rero tubwire ko arakagaruka mugenzi wanjye Latifa bantegeye nawe ndumva ari gukomanga hiryo ngiyo. Reka rero mwese mbabwire ngo ciao ciao nakagaruka igihe muzakina kugaruka ngaha muzahamagara mbwira ati musaza turashaka kugaruka twigisha abaturage angaha ni wanyu reka tubwire ngo murakoze cyane. Reka rero kubanga ibyuma tubwire ngo mwakoze namwe reka tubwire ngo muraba agaciro.